kugerago byamaze se ko mana arababuriye kenshi waburiye indese abahungu banje bose bikigana arababuriye usangana na sabe uri bucyajya mu murenge ngimbira sabati mfasha twicaza no muntu nti mubikise kandi sabaricara mbira umutipeti ntarirarenga umurenge reje ari kufite amasanga yo kwisubira ibi bintu wabize ugomba gukora ubukwe nk'abafite nubwo bwacya mushwana ariko mwanyishyu ariko ngiye nari nakoze nabafashije ko ntabarashwana batarana kwishyura bibaho ego mfite abamana mfite amafoto buke menshi mamagara umugabo nese bimeze bite ko mutanyishyuye mwishyura iki subukwe eh baza wa mugore umugore ati se ati nje ndu umugore wande ugasanga uguyikore nubundi bukwe urumva urugo hari urugo rushwana rutaramo kwezi reka ngo nkurugero ukwe bwabije aya ariko reka ne burana nago twatwemere kuvuga amabanga yakazi wafatiye kwabije ariko impamvu nza gusa amafoto wayahabije wayahariyo neri wayahande ko ntanye bincane yanyihaye wena na Aeroneri kuko yazana genge kayirebera nyine tukanywa tuyareba footage turazibikiye footage nyine ndazibitsa nasohoye video y'amasegonda 15 kuri Instagram yanjye niyo video y'ubukwe yonyine iri hanze ako bari nuko ndatuvuga duseka ibi bintu nagahinda bro njye nagahinda nabagirira kandi arabarabuye sinishuwe shanzajya mbaseka narabarabuye ubu ko iyo ko yavugisha ubwo bugambo urongoye nawe ugahita bibiliya sivuga none se nako si na bibiliya tugaruye ku muco wacu urwa ngo uyishe ntaririrwa none se ko cha kirirwa uvuga ati niba nyambora nzatayira ibiryo neze kwa bije uko twari ibyo twataye kabisa inda komande zose ni amarira y'ingono umukarita sari kwigira nk'aba baye kubera mani kurya amafaranga twari impamvu mbabaye nimwe amafaranga bari bamaye igice sibyo ikindi gice bazakimpa nyuma gusa sinane ngura muri gashakira umwavuka igice yaracyohereje acyoherereza iki gikwiki wiki nanjye ndo umukobwa niko nabigenza akara nagahinda mara kuzungu mani gukamera uko biravuna bro uzitimu ufite abantu nk'umunani ukamera bafata sound ego muri jende kazi ndo yaranse cyangwa ngakaza ngo nagutamo ndo gaso ndo ngiye ngore ibyishimo ko ngore amafaranga kandi abanyeshuri nibige ne bazarugira nka paradise natwe niko batubeshya none nitwe turi gutuma rutaba nka paradise azongere babyita umwana akadora sase ntago iri abana muzarugira nka paradise urwanda Mama mi kigori rata. Mama. Umwana no wawe. Ubwo zo mfite banga kumuntu kiri muto. Kumuntu kiri muto ufite abana bangahe? Uri wenyine. Ah, tokana ko nyine. Garagara kabisa. Rese mu ndobo yose bigori gura ngahe? Ndobo yose. Eh. Ibihumbi 10. Ako na urakabye. Ibihumbi 10 se muri yo ndobo birimo. Ese kigori nangahe? Ni ryeta. Rese wari mu bigori bingahe? Urabeshye nago ibihumbi 10 bigeze. None rero si kigori mwere gukuntu rikorera utuma nyeri. Ese muri munsi utaha iyo ndabishize idashize nago hata mama turi saa 12 ndo biracyuzuye ubu niri bushire ujye unava saa sita z'ijoro icyizere ubundi nicyo cyadanje nera ikigori rata uzi inzara ukuntu yari imereye nabi noneho mubyeyi none se kacuruza abantu bose ruki ntabwo arya ibigori ruki se niwe atari Ejera rero nge mwibereza utakantu. Endebe ze ni bombe cyane. Yego. Na gari we. Uko ya mwa. Ase nge wa maya ka. Mama nzi kigori gari. Bombe cyane. Wachi no nore. Bombe cyane mama. Akira fata banza. Ibigori duhaye biryoshye. Nabo bose. Oya. Tudende. Mama mbi. Kigori ko kiryoshye.
Ariko ubona ko isuku uyirimo kabisa. Ufite n'isuku kabisa. Murakoze. Oya isuku niyo ya mbere ubundi ugashima Imana. Ngaye ndanakibira ugurira uwo mwana mato. Murakoze. Mama kazi keza. Murakoze. Yikigore. Oya wewe nuzacika intege urakora ubundi bindi bikaze. Uyu mwana wa yitwa ndese? Yitwa Brian. Brian rero. Uyu mwana uzamujyana mu ishuri. Uni perezida w'ejo hazaza nimba utanabizi. Perezida. Yakubashije ngo arabizi ko washatse igice. Melody. Yego. Musigaye mukorana. Oya, ni mu gace kitwa abantu. Inaje. Ni kuno bahanywa gakore. Ere nene wishye nako akora no su mu boss wanyu ni boss ni umukozi senganye no umukozi eh uri umukozi wawe kana wandi uzamabanga se uzana fakture abantu bakiri kunywa mane eh zigurutse korona mu mukora fakture za mukareba nawe mwabaye muretse 190 tumaze minota 30 muze kunywa 190 minota 30 ubwo umwe ukweza umuntu anywera nga Ndee minota 30 iri mu kwezi. Nubwa mbere bamaye fakture rero ntarasinda. Ubu nibwo ndikora ka amafaranga menshi. Ubundi bayizana nasinze simenye ko tunywera menshi. Ah warasomye nabi man. 190 man. Mbonye 190 ubwo nabibi. Ibyo biri nibyiki? Izo kondo muko nazo nigeze mbona zivuye. None se man tunywere 190 iminota ingahe tugeza? Baze 190 mu minota 30. Nta kibazo turakwishura tugiye kugira. Kigali utari umuteka mutwe byakunda. Ibaze. Uwenge rumbi 190 mu minota 30. Ibaze umunsi ugira iminota ingahe? Ugira amasaha 28. Iminota. Mfata 24 kuri 60. Kuba utugabanya mu 30 ongera kube kabiri. Kigali tunywera amafaranga menshi. Nsambwe ni Kigali ukora kikada. Kigali ukora iyo bwabaga suye. Oya ngiye Kigali ndarya nka Sa simba ngoze se. Yarya nkanwa kandi. Kigali uyikora mbi. Akomani nubwa mbere ngimbunye kudukoresha amafaranga menshi. Kuko nubwa mbere banza ni fakture nkiri muzima. Mundi bayizana nawe wenda nkabyuka mbibona nawe. Gaza fakture 190 utaranasinda none. Uze turajya gusinda ageze manga. Eh ubutaha bayizana wasinze nakubushize. Sorry. Mu bindi minsanzwe bayizana wasinze numenye amafaranga akoresha. Uvuga ni wenda buranaguriye nk'akabari kose kumba bari twe gusa. Nanozi ikintu kibabaje. Cyakora Imana izatubaza byinshi. Ejo bundi twagiye mu ntara. Sobanyano twagiye Imana twagiye gutwika mu ntara tugahura n'abantu n'ikintu tukinywera n'umwenge. Yego. Hari umwana nuko twanze kubipostinga twahuriye. Araza arabyina kuri stage hano nari ndi gutwikira ibintu bya Airtel. Amaze kubyina iba kwakunda abana bazamuka bakabyinuka bahemba. Ndamubaza ngo yiga mu kangahe ngo nago niga kana gato. Kuki utiga uri mukuru? Gafite imyaka nimba ari 10, nimba ari 11. N'umwe. Ngo njye nago iwanyu babivuga iki? Atakana katima mu wanje nindaya nago ibyo bi. Yaramwe ko numurare cyangwa ngo mama nindaya kandi afite ubwano, gabana n'ubwano. Urumva umwana uko nawe urumurara. None ndamubaza ati mise ubuze amafaranga yo kwiga n'icyo kuryuza ukuntu yansubije. Yarambwiye ngo minerivari ni inote y'igihumbi. Urumva ukuntu leta iba yoroheje ibintu by'imyigire. Igihumbi niyo minerivari noneho sasa turi bunarigemo mu bigo nyine bya leta bya primaire. Iyo mpumbi iba yarabuze no mu rugo barabuze igipurizo ni iki. None turi kunywera za mirongo. Mu minota 390 murahiriye. Ibintu bitumye nitekereza. Ubuguze minerivari z'abantu nkweye. Ikigo cyose urakinywe. Ecole primaire do. Kandi ushobora kubyara umwana kumwishyura ishuri bikakunanira. Nge se hari uwanyishyuriye. Umwana 190 minota 30. Nanjye ariko nta muntu wanyishyuriye kandi sugira ngo wariga. Nanjye sinize. None se nuko wose tire ababyeyi bacu. Ese umwana nagenda nka se. Ipfura igenda nka se. Gusa birambabaje mani.
urabona ko ari amafaranga dukonsoma mani hari ikintu kizima yakora nyamara kandi nyina rukubwa ati yagenewe gukonsoma cyose none uravuga ati nimfata amafaranga si nkajya kuyafashisha abo bana inyota ngikansinda mu gasozi inyota se kandi mani iravuga ngo kunda mugenzi wawe nkuko wikunda vuze ngo banza wikunde numara kwikunda wageze kuri rwa rwego gukunda undi muntu oya wapi mani ahubwo iravuga ngo yivuze ngo kunda mugenzi nkuko wikunda yivuze ngo banza ukunde mugenzi wawe cyane nubona ameze neza ubone kwikunda utikunda se wakunda undi muntu kunda mugenzi wawe nkuko wikunda nuko ngo urikunda cyane wange yari umukobwa nikunze kuruta uko nikunda ariko shushu be Jera munda mukunda kuruta uko nikunda. Cyakoze bambwiye stories ntabwo narinzi kugikunda. Azi kubona umwe ni gatubana bakunda. Bamubitemo isasu mu mutwe. Zuko yanze kumuvamo. Njye ndamukunda ariko kuruta uko. Mukobwa kisesha karakaga. Ni isasu. Barakanyeretse bambwira ukuntu ngo ari warasaze ngo navugana na mama we mani ngo nababyeyi. Ndavuga ni abahungu reka tujye tubona abahungu nta madepuresi. Uko tubona tugenda. Ese wakunze umukobwa biri shyereko ko kuvugana na mama we niwabo kugukurikira amakuru byose. Kandi ni mfatarembo yaratanzwe. Kadafi yarakunze. Twe turakunda bro. Ku rukundo ruba hose. No no. Ndabona n'imvura isi bigwa ariko ntarebi ntago bimbuza kubera ku kibazo n'ubundi abajijwe na Melody. Oye. Ni kuri mbiki kintu cyari ko niko nkigenza ngiye. Mpera ku kibazo. Mero musigaye mukorana kazi. Mpera ku kibazo abajijwe n'undi mustar. We wa Madrid. Zobe wagwana reba ibyo ari byo. Meni yo byari muri kiki. Ah, yego kuri ikorera utuntu twanjye. Sha. Mera no kuruka dafari kuyiga. Kanda. Man hakandi gakikika hari cyapa. Ndagiye kuprofitera mu kavuyo akayikinwe. Zana kiki cyapa bro mwere ku tuntu nikorera. Yere wari uri kumbaza dari mu bikwa nyinshi. Ni kibazo cha Brice. Yakubajije ngo arabizi ko washatse igice. Melody. Yego. Musigaye mukorana. Oya, ni mu gace kitwa abantu. Ni kuno bahanywa gakore. Komeza mbobe yakana kore. Yo ndimba kure menyera rata. Baravuga ngo ngo nabaje mu bintu. Kuki sitimi rirenze igisimu. Ngo wiki? Abandi ribiri sirimu kuki sitimi rirenze igisimu. Akadamuje mu bintu muri prodi. Ni mu gace ni saba twandikiye. Hari nibazo byinshi biri kuri page ni tubonwa ndabigusomera ugende ubisubiza. Ah. Melody ariko yabajije ngo nyine nayo yabibajijwe abaza umustari wundi ayishifuza kamusubize abaza ahitamo wowe rero umudowe ari kumva yakubajije ngo samumbarize reba muri kamera uyibarize Rocky Rocky tutabeshye ikibazo ngiye kubaza ntago mwagikunda tu murayifite se ikibazo uko ushaka nta kibazo oya tu murayifite ku buryo mwayinkirira ku kantu ndi buvuge kadasengeye eh ntacyo urumva ndabizi neza ko Rocky atashatse ariko ngiye kumubaza ikibazo cy'abashakanye kuko mbizi neza ko yashatse igice ese wabashije wiha amanota angana iki mu gikorwa cyo kunoza amabanga y'abashakanye Kuko njamone hama mazinzoga ngo zongera kanyabuka Ariko makuru dufite Muzamumbariza amanota ye Abakuru mfite nayo aheze Ntayo Nuka nengwa Ari umubyeyi mwawe yakurira ati yewe Ave hafi Ati nshuti yawe si ibintu Oya ntukanteranye Nikoye ntukanteranye Wo mumbariza Nicyo kibazo wabazaga Rocky Nicyo rwose kibazo ko numva cyansaba kukitondera kandi imvura ikaba iri kugwa ikibazo kirasaba umutaka aka kabazo reka tujye ahantu mu mujyi tugiye gufata akantu tujye tugiheraho cya tube tukibaraguza twadusetingara hejuru ari tubihereho imvura iri gutwara abantu yitondere wari ugiye gusubiza ikibazo rero imvura iragwa ariko turimutse kugira ngo ukunde ugisubize harya ngo uriya mupapa yarabajije ngo mu cyumba kiki wiha amanota ngahe
Eh. None se uriya mukino kiyo uri kukina atari we wihamanota. Eh, kiranaga ari gikorwa uvuga ngo nikoreye wenda ngo nasobanuye filime hano ndabinogeje. Ijana ku ijana niyo njya niya mu gusobanura. Ara no kuvuga ngo umuntu mwakoranye ni ukubwira ati nuko haro haro ngo directeur ntuza umuyobozi w'ikigo cy'akaminuza y'Ubutare ngo yabonye ngo yigeze kugenda ari kumva utwana twiga muri primaire ibutare ari kugenda yumva utwana tw'udukobwa twiga primaire twambaye amajipo turi kugenda tuganira ngo ngire ngufite umusore wo muri kaminuza ngo dusigaye duhura akabinoza agakobwa ngo rika ngo wa mutipe muri kaminuza aramusuye se muri mu mahome niki ati ubwo umuyobozi ya kaminuza y'Ubutarabariye nyuma abana biga primaire ari kubumva akandi kana ngo nisi ngura mutipe kari mukuru muri kaminuza mani buriya wagwane uza ko kana kiga primaire kaga kubwo ukuntu kamusubije ngo shaha ngo nuko babona bagenda n'amapana ngo biga kaminuza pirime man umuyobozi w'ikigo yaje yarakaye ahita azakoresha inama igitaraganya muri auditorium abwira ati mani mu bintu byambabaje rege nta nubwo nababajwe nayo mabara mukora uko amabara ngo yahozeho ahubwo nta nubwo mu performing kinyamwuga mu ishuri bibananire ubujiji mu ishuri ubujiji muri shambure ngo yarababa yaravuga ati nta bagabo bazabavamo kabisa we yaravuze ati abana biga filime urumva nakamenyero rero urumva uwo mutipe uwo nguwo nyine uwo mwana yavugaga ubwo yicaye mu bandi batipe bagenzi be uzi ukuntu bari kuvuga se namwemeje ndabikurikirana kubera iki bari abantu bafite kubera aribo bantu ba mbere bahuye se w'ikinyoma nyine bibiliya nikivuga satani bakiganirira bwa mbere bagaciringa kabagiye mukuntu kumva kabagiye mukuntu ku buryo nyine yakubeshya akakwereka ko hahiye wewe atakagenda avuga ati uzi nk'abantu bazambwira ati abahungu bawe nta ki genge ni ukuyibona yitamo hafite amakuru yikise nyine ikintu nshaka kukubwira ikintu nshaka gusubiza melodi we ntabwo cyumva nagerageje bishoboka nyine nako tutagira nuko nta uneza rubanda rubanda rero ni bariya bana bana nyamwinshi zisire ne no kuvuga ngo bari abantu melodi wende ikintu namusubiza ni kimwe biriya bintu nge ntabwo namenye amanota niya kuko hari abakubwira ati fresh ariko abenshi baba banakubeshya abenshi baba bakubeshya rero ubu ikintu twashyize imbere n'ibyishimo by'umugabo kuko bariya barakubeshya ngo hahiye mwatandukana akahita aza akabwira undi ati amasegonda ajya kuri statistics ya WhatsApp kandi we wagiye ubwira maniga ngo hahiye ngo sheri yambwiye ko hahiye rero ubu ngubu ikintu twashyize imbere tureba wishimye nimba ari byo rero kunywa wayirangije wayimazemo yasohotse mu icupa arikuma ibyishimo by'umugabo nta kintu cyabisimbura ibyo bindi rero by'amanota ngo twiha tugendeye kuri twe nge ntabwo ibintu avuze mbyemera nyo nawe nge n'ibyishimo byabo nge batabacikaho nge n'ibyishimo byabo mba ngomba kushaka ibyanjye n'ibyabo nkabiba ubwo urakenye ufite ubwoba ko bagucika ngese ko na natishe nge n'ubu kandi ako nyine wenda icyo kibazo melodi yambajije nica melodi kibazo yambajije nica ko umugore nzakimusubiza naga ibintu byo amabanga yabashakanye ndabimenye ntabwo urabimenye ati izo nzoga wamamaza kujya hari nawe uvuga ko zongera akagufu mu gihe cyo gutera n'iki n'iki ari cyo zigufasha oya zirakora bira bintu twamamaza ukumva ndakubwira oya nizirega wijya kure umuntu akakubwira ati iyo unyweye kiki cya Pablo sha ibinyoma birashira burariga ibinyoma kenshi bivugwa nyuma y'akazi nibwo ibinyoma bivugwa ariko buriya akazi yo kari gukorwa itangazamakuru muri gukorwa uri kumva
Cyigiye mu itangazamakuru uri kujya urimo hagati ntaga ibinyoma bikunze ko fotografe yabaye umuseriveri. Ano nakino se. Cyangwa ugomba kuba tuta. No, ntabaye 200. Ajya ari 90. Ako muri tuvuga ruko wa mugani. Yego ngira ngo merodura musubije. Mubwiye ko nta utarishu. Ntabwo uzi byari. Ndeba nibyishimo byanjye. Fa kubico uyimaze mu kumu. Ese wabajije uwo muntu we ni muntu. Ariko wabajije icyo kibazo nawe. Icyo kibazo nawe kimugaruka yo nawe akisubiza. Nigeze kukimubaza muri radio arambira ngarabinose. Eh, hari kiganiro. Kandi none bira bintu bimeze nk'ubwenge utaza ubwenge she. I'm going to go to the house. Uzi ikintu gihari Irene uzi ikibazo muri Afrika dufite se no kuvuga ngo muri Afrika niho hantu isi yose irabizi abazungu barabizi abanyazi yabo ntago bajya bababara iyo bigeze mu bintu by'icyumba cy'amabanga mu bintu byo kubinuza n'iki yego Afrika nyiniza ku mwanya wa mbere ariko nanone niyihora na complex man nyine ni ba bantu bambaye ikirezi batazi ko kera no kuvuga ngo abazungu ntago ibyo bintu bitindaho cyane kuko bari kuvumbura amamashini bari kuvumbura indege bavumbura ibiki muri Afrika turi kuvumbura imiti ngo yongera akanyabugabo kandi ubundi ngari twe ba mbere mu kini iki ku isi ubundi ariko ntago dusubiza iki kiganiro uraza kunyihanganira nkinye nyivanga n'ibibazo wabajijwe n'abantu uko mafite ndi mu kiganiro hano ndaje tuvugane kuri biriya biboro bya zanya bingi n'ibiki sibyo rumaga bashaka kumbwira ngo kunjyana mu bintu bya zanya bingi gutanga ibitambo ababyeyi banyu mwarabatambye sha bazi ko melodie yari ubona bamubwiye ngo vinjira gutamba nyira kurusha oya ndi mu kiganiro Grand Mary Cook yitabye Imana. Rero yitabye Imana ni Melodie Nigeria yagiye muri diru zo kwagura imiziki. Bagatamba tubwe igitambo gitanze beraza gukunda. Ko ni coach wa musu wa mushutse. Uzatinya ikintu kitavuze umwe. Ikintu kitavuze umwe. Ni ndondo uzagira. Umugani mu Kinyarwanda ngo ntanduri uvugira ubusigasoza. Ariko uzise. Wenda. Iri bira bintu birafashe iyo wamenyereye ibintu by'abafana mani aho kurumara akantu hako waruna baba yatinya gukuri yapfuye basu kayitongera ugaseka kukuzika atari byo nabyo biba bikenewe mana ariko si watanga umuntu ariko ngo birakorwa araho bikorwa ese guki ese nago watanga 10 yawe mani ngo nkwereke utuntu niyikorera urabatanga kaka yeso natara amadebire Wabo wakadafi bari batangiye kunyeka. Hari n'umuntu ugendera ubusa. Kona umunigara aryamye wenda bagaho ngo yapfuye urw'imbabura cyangwa imbabura yamuhitanye. Ngo aryamanye n'imbabura mu cyo. Ase reba uyu muri sansi yarangije ubutare. Yari ari mu bantu bafite amanota menshi. Sibyo? Sibyo ngaho murebe. Ba iki sindi kunywa 90 mu minota 30. Akora none. Sansi twarangizanyije bari kunywa. Bicaye ngo muri za banke bari gupfa ubusa bari gutumwanya ngo bakorera bwa budesa ariko bari amafaranga yacu tujya kudimboza none we ntacyo baye mbaye iki se nta kintu gituma nta na gitubaye cyo bitamba birakorwa koko karatanze gatamba karatanzwe kabisa ibintu by'ibitamba ko sinzi bavuye byatangiye kera ku bwa Aburahamu urabizi ba bita ngo banuza bahisa aka babatanga ibitambo ago bamutambye saka abwo yaragiye kumutamba imana ari kumukinisha imana ari kumukinisha ariko ire hari umupasteri twigeze kuganira bita Sultan arambwira ngo ngikibazo mu Rwanda tugira ntidushyushye ntitunakonje
urikumva ibindi bihugu bishyushye cyabikana konje bakamenya ati nimba turi abasenga twimariyemo nimba turi abajya mu kuraguza nibici twimariyemo yego amana urugero numva nibyo buriya utampaye ibintu bifatika byanditse nago mbyemera buriya kera imana yasabaga ibitambo yego nzanira igitambo cy'intama imeze ukunuku inuma ibiki nkoko niyo twagereranya n'inuma wenda y'icyo gihe noneho satani niyo yaturutse mu ijuru n'abamarayika bi bivuze ngo bageze ku isi ibyo bakora nabo baka ibitambo ngo by'inkoko yibara rimwe n'ibiki ni technique bibye mu ijuru ntabwo ari ibintu bahimbye akenshi nubasa nk'abagendera ku bintu bibye mu ijuru ariko bakabishyira mu tuma n'inyiri twabo tu niyo mpamvu rero buriya ikuzima kubwira atizana inkoko yibara rimwe zana ibiki nk'uko tuzi n'Imana yasabaga ibitambo n'iki urumva hari ikintu cyenda kubihuza nuko wenda bikoreshwa mu buryo bumwe bwiza ubundi bubi bivuze ngo nabira biboro by'ikuzimu birakora nimba bakubwiye ati turaguye ibiceri birakora nimba ari ibifemu nimba ari ibiki birakora nkuko no mu ijuru n'Imana icyo gikundiro yakigwa n'ibiki kabuguha yabihaye abantu benshi sibyo rega nimba tugomba kwizera Imana tugomba kwizera uko na Satani abaho kandi akora Umugaza se yavuze jo bona vuga ngo ngoroke mubwiye ariko ngo namwerekeze nzira zajyayo wange mbonye nzira ariko nzi ko bakora kuzimu se batwara abantu batari seriye kuzimu baranena noneho cyere baze kwantu nasengeraga barambwiraga ngo batwara abantu we kuzimu bashaka umuntu urenze wa danje kuko amapanshi se ko bayasanga mwe Musimu nazakora ikibazo. Bawe nakugotosha. Nubundi niyo wibera urajye ukangaye. Usigira ngo Satani abashaka abanyabyaha arashaka abakiranutse. None nyirango. Ubushaka amafaranga nyine cyane. Ushaka Satani oya ndashaka Imana. Satani najyana ibye n'Imana abajyane mwese. Ngenda kwa makumana yanjye. Yafashe no make mbende gutubaza hano sha. Tubikurikirana gakye mukomeye akoshaje gukumbona nkwako. Reka tuba twakoze rene. Tuba twakoze kabisa. Reka nuko umutahakoze. Ibibazo abantu bakubaje hano birimo n'ibyo cyo kunywa. Kandi ibibazo biri Kigali utabinywereye. Singa gahinda mba mfite. Aho ziko Kigali nta mafaranga ari bukene bumeze nabi. Ikiro kibira kiri kuri mpamvu. Byaragabanutse babigabanuye. Birahari se ahubwo uvuga ko ari yego utumi birahe muri Kigali ubihigo bibuye ase nkivuga ngo ufite ubukene uri kunywera 90 ku munsi na ku isaha ikintu cyabuze ni ibiryo ariko inzoga zirahari ayo kunywera se yarabuze yo kurya niyo yahoze umeze nk'aba jamu bavuze ngo indayigura se nkisa rero ko doni nta munsi n'umwe ntasinze ariko ibiryo bye byarabuze Nire neza eh wowe rock doni se ninde waryaga haryaga umugabo agasiba undi kukagari baduha n'ibiryo Kandi mabiba hari ko ndimuri. Nese ubundi byo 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 muri ku danure kugurishaga ukaburi inzoga. Muri ku danure namanagana mu Kadafu na P4 na B3 narazina na Mr. Ho. Eh. Kagwe nimero muri ku kagari dutoye mu rongo t-shirt dare wa star baje. Baduhi biryo kawunga n'igishimbo kimara iminsi 3 giteka kitarashye. Kagenda ukabugiherejeho mugata mubivunjamo mugata mubivunjamo ibyuma n'amafege ibibazo byabuze se cyangwa muri komentari harimo abantu b'imiti igabanya iki n'iki noneho muri komentari akagabo kadutse kavuga ngo ngo ngurira imashini ngo yogosha Niwanje zona buri gihe bifata posting. Gambera cyo postinga namuguriye imashini sha. Nanje narayohereje mana. Ubwo abandi nimuzahigure twaguze bye. Yarabye umaze. Ubwo afite byira abandi bawe bamuritse. Umuntu avuga ngo nitwa Shema ngo nimba ari Shema ni sinzi zinavuga. Ngo imashini yogosha ikeneye 30 nka utangira gashinga kanje nanje nkakora. Navuga umuntu afite rezo nti nka singa uvuga ngo mama faranga yo kunywera. Bamwereje tarane. Kumbi n'abandi bantu yarabaje imposti nziri ifoto ya kabiri nabwo aje amara bivuga ndavuga uyu munsi kwera mufashe rero nari na posti nzivuga nti abatwandikiye imvuga ngo
kibazo mani mu rugo bazi ko nziranye n'uyu muntu ariko twahuriye mu kiganiro kwa Irene kwa mutambye se shaho nizi nyuma twabyigiyeho warunda abo twabwigiye kubatubagirira twamanitse agati twa twandikiye na post de photo ya Rocky ateruye intama andikaho ngo intama mu biganza by'ikirura Rocky ni duhura ubanza ugaruke kuri iyo titre wanditseho nyine tumenye wagwani n'amashyari ubumfite ngo wa postinze iki ako nagora byivugiye kuri ikirura ubugira ngo bigende be muri iyi foto urakugira umwana we ntama se akora none da eh nanone uriwe mana uri ikirura ugomba kubikirura muri ese wakwigira intama ni ikigari ikigari ntiwayiba mutisha umuntu tisha umugome ntago azamuka utisha abantu uzabakira abantu ikigari twamave uti bafite amazi ageretse nuko bihisha abantu ibitambo kugira none se kugira ngo uzamuke ugomba kugira abo wica abadukurikiye mumenye ko turi kuganiriza umusazi sikabo bakira uri kuvuga ngo bihisha abantu aribo baduha akazi ni bo baduha akazi barasenze barasenze yego uwitwa Dumba ati Dumba nawe rero areba nabi isara bona rimbwa afite imbwa zinga yukuyemo iyafashe ni yindi twa jama ari mikrojeno izindi nizihe se Dumba ngo bikimane ari kubona intama kayibona mimbwa yabo zari imbwa da yo mfite indi imbwa imwe mu rugo itwa ngo iki aita bingo yaduvuze gubye yaravuze ni mwanje bayita bingo ariko imugikire gomba kugira amazina abiri mbabwihe rimwe irya kabiri ndirihe kada ni rimwe ni byo gusa papa gusa arangira akabwa kitwa rata bingo byonye nta kindi abane baramuka bumvije izina Rocky yizi imbwa ya mwari guwe ariko bashaka no kwita amakuru ryateye imbere ari ukuntu umusubiza ibintu muta munyujije mu zindi mvugo baruka kuba bumvije akimunakubiye telefone ari buja ko toyirambi asa iyo umuntu akubereye umuntu w'umugabo uramwirahira mu bandi bantu iyo umuntu akubereye umuntu w'imbwa uramwirahira ukamwita imbwa yawe oya hari deseni uburimbwa byo ariko deseni nyinshi zibamo akabwa kitwa bingo nk'abantu benshi bazi impamvu imbwa nyinshi zitwa bingo twikomerese twipowe ariko imbwa ntabwo kenshi zigira urayamaguru uti papa ikaza bingo ikaza yamaguru uti papa iryo rya kabiri nyine warise cyane yise bingo gusa ntarindinze yego niko duhamagara nge nyivuga papa naravuga nongera ikindi nongera ho cyaki niki yashi miki niba ni papa none siye navuye mu rugo mwita imbwa yanjye ndi mazina eh none navuye mu rugo mwita imbwa yanjye ndi mazina nge nyamagara ni papa it is a papa ki it is a hero disebanya yego yego ubu ni Dumba urubaje ikibazo cya mbere Dumba imbwa yanjye yitwa bingo Inkindi Aisha umumbarize ngo arateganya gushaka ryari ko nta n'umukunzi turumva avugwaho ndamufana kabisa ndacyafite isura nziza berega ibyo bintu by'abakunzi nibyo biri kwica amasura y'abantu abahungu none amashumi yanjye ya depurimye depresire ndakubica urabe hari utuntu wabaruje muri bwa uryo bwa Hakimi muvandimwe baba iriya mbwira twike kiracyara twike kivuga turabacyita ngo icyari nimba ari buri deal eh kiracyara eh asenyezura rene ako gerago byama yose ko mana arababuriye kenshi waburiye indese abahungu banje bose bikigana arababuriye nigeze kujya kureba umunyamakuru usangana na Sabi buri bucyajya mu murenge ngiyimbwira Sabati mfasha twicaza uno muntu ntimubikise kandi Sabari yicara mbwira umutipe ati ntarirarenga
umurengero ejo ari kufite amasanga yo kwisubira ibi bintu wabiretse ubwira nde uwo munyamakuru ari kumwe na Sabi yego buceye cyo sicitanye oya nago byose nabivuze yanga afunda ibiti mu matwi nsigaye mbona avuga ngo nta mugabo wishimye mu rwanda narwo na numwe rwo nta kabuza ari serie mani ubona ko wagira ngo umugore aramukome bari bonye urabihari utuno mubandi mwe cita urabihari utuno warushe muri bwa buryo bwa ki mbamaje ngo nizi ngubona ngo ngabagabo n'abagore abanyabate bashangwa rugo se ngo hari umugabo washemye mu rugo hane kigare urumva se mwana wiyisharirirwa nge naramwicaje sabe ya mbere umutanga wa mwo haracyabura amasamane wakwisubira ranga none ngo nta mugabo wicimye kandi barahari pe nsoramona tutishimye se turabagabo zibyishimo dufite turishimye koko no ire ibaze ko twe twishimye kugeza ku rwego ko nagiye muri RDB nkandikisha company yangi Rock Entertainment bakambaza ngo icuruze iki habwira nti icuruze ibyishimo ubu ncuruze ibyishimo urumva byarandenze tsagura no masoko nago najya kubivanga mo rero ibyo bintu ayisha ari kubaza ndukaneye ninda buri ndaya nange icuruze ibyishimo ayicuruze umubiri amubiri waba n'ikintu guza umubiri buri buguze ibyishimo n'ubuguze umubiri uguze indaya umubiri se wahaguruka wusigarane abona ikintu guza murasi abona ikintu guza umubiri ni iki cyangwa n'umuntu kubara yanjye kandi tugira aho ngaho nabonye muri story zasohotse iz'amakupura atari amaze iminsi harimo n'inkuru ya Nox Beat Man inde kandi ngo babaye pari zivuga ngo iki ngo nawe baratandukanye n'umugore oya Nox Beat abanye n'umugore bameranye neza nyo kugihe ngiye urasomye kugihe igihe ari kupuringa icumi zitarambanye z'abaserebuzi narayibonye yose arimo ari no kuri top ari munsi ya platine bise kumuvandimwe tuvugana buri munsi ndi pari bakaba bataramamagaye ariko se zirara zishya bwacyo zigatago ndagaza ntabwo nabyemera ko byambabaza nahise mvuga nibona ngo babaye pari babereye pari niho bambera usenye ubwo se turi ko bimbabaje se none ni murabizi neza impamvu iri urwo yisenye ukaryarwa ibintu byari biri sere ariko none birambabaje ubu nohereza umugore ngo nagiye naganiriza ikibazo mufitanye pari oya bakamwereza kwa pari aya madame ajya kwa Marene eh mane ko ariko ntagari ibyo reka twizere ko atari byo urere yisomeye pe kugiye dot kugiye kabisa kare giye n'icyamukuru cyo official igihe subwo ni cyari cyavuye kugiye kupure 10 asahita gigira gutyo cyangwa ive kugiye mu gacye ya mane ariko nimba ari yemiwe byanditse miwe ndamwizera ko ari umunyamakuru mwiza niwe niyemi sindi sho ariko ngo nyumashaka ko ari teos na Teos ari serie ntari bi. Amona tasi. Ariko narwo namugabo wese ubatse muri Kigali wanyu neza n'umugore we. Nta numwe kabisa. Ani mbaharaze muri comment avuge ngo nge mbanye n'umugore neza n'umugore waze muri suku comment avuge. Yarabivuze rwaturetere turubwira ngo arabora kwite kubivuga ko abye mwana w'inzobe. Oya. Ahubwo nabo bujya muri system Hakimi aba baruza. Ngura mwana sana junior giti. Usko nabonye nabyo muri comment wan. Eh nako najya. Nako niwe wabyanditse. Narafatwe se wi gutu ngo cyagihinda ngo duru mwana gasana junior we ngo ndagasa. Eh ariko mana urumva ko bya bintu birise Aisha yasubijwe ariko muri ibyo bibazo byose yasubijwe. Aisha yasubijwe ariko urumva bisana mu nyine nuza ingingire mere cyane imyanda iri kugira birasa naho iminsi abantu noneho bari bakagarukiye aho gateka rukera bivuze nge narabwiye ngo ndi intumwa y'Imana bagira ngo ndi gushyenga n'ay'inzoga ati Imana nge natumwe n'Imana ati ngwino usobanurira abantu wagwane nta jambo nyamfa kuvuga rizahera buriya ntago Jay Polly cyane uririmba ngo ntasigeze ibe idafite abahanuzi abahanuzi rega bari muri twe babana natwe turababwira bakavuga ngo bari kuzana ibiki bari kugira gutyo ariko uyu bukwe bigomba kubaho kugira ngo ufotoremo ubuyirire ayo mafaranga yawe ibindi bikurikira nyuma birakureba se ntabwo bikureba baguha akazi
mukora makwe muhe Kadafi nyina kazi ugomba gukora ubukwe nk'abafoto nubwo bwacya mushwana ariko mwanyishyu ariko nge na rimwe nakoze nabafashije ko nabarashwana batarana kwishyura bibaho ego mfite abamana mfite amafoto buke menshi mamagara umugabo nese bimeze bite ko mutanyishyuye mwishyura iki subukwe Eh baza wa mugore umugore ati se ati nje ndu mugore wande ugasanga uguyikore nubundi bukwe urumva urugo hari urugo rushwana rutaramo kwezi reka ngo inkurugero ukwe bwabije oya ariko reka niko burana nago twatwemere kuvuga amabanga yakazi wafatiye kwabije eh ariko impamvu nza gusa amafoto waya habije waya hari yoneri waya hande ko ntanye bincane Yazana genge kayirebera nyine. Tukanwa tuyareba. Footage turazibikiye. Footage nyine ndazibitsa. Nasohoye video y'amasegonda 15 iri kuri Instagram yanjye. Niyo video y'ubukwe yonyine iri hanze. Ako bari nuko ndotivuga duseka. Ibi bintu nagahinda bro. Njye nagahinda nabagirira. Kandi narabarabuye. Sinishuwe. Shanzajya mbaseka. Narabarabuye. Ubu ko iyo yavugishije ubwo bugambo urongoye nawe ugahita bibiliya sivuga none se nako sina bibiliya tugaruye ku muco wacu urwa ngo uyishe ntaririrwa cyase usenye urwe mutiza umuhoro none se urumva adakora icyo gutiza abantu umuhoro ajya kubafotora ngo ubu tusigaye tujya kujya mu bukwe twabwo ngo hari iyo ngiyemo nundi ubugiye kubashyingura nyine bazi ngo ugiye kubashyingira ati shahara umuniga tugiye gushyingura agiye nyine gatsharo muniga wundo giye tugiye kumushinga cyane waranze kujya mu buku ubusigaye uryo bivuga n'ubundi none nze ko cha kwirirwa kuvuga ati niba nyambora nzatahira ibiryo neza kwabije uko twari nje twataye kabisa ariko ubutujyana n'iso ntugiye kwishyuza abantu ba divorce na kwezi kwabije ku nyama nta muni gari uhagaze ariko aya byabyarano nago ni agari ngombwa ko mvuga ku nundi ku mabanga y'akazi kanje ntago ari fresh ariko nawe nyine ntago byari fresh nyine kurumva njye mpita numva mana gahinda ku mande zose ni amarira y'ingono mu karitasi ari kwigira nk'ababaye kubera mana kurya amafaranga twa impamvu mbabaye n'imwe amafaranga bari bamaye igice sibyo ikindi gice bazakimpa nyuma gusa sinane ngura muri gakushakira umwavuka gicera cyohereje acyoherereza iki cyugukiwi nanjye ndo umukobwa niko nabigenza akara nagahinda mara kuzungu mana gukamera uko biravuna bro uzitimu ufite abantu nk'umunani kamera bafata sound ego muri jende kazi ndo yaranse cyangwa kaza ngo nagutamo ndo wagas ndo wagas ndo muri ibyishimo ko ngora amafaranga yashaka kuguha ibyishimo cyose cyaguru sha ako nari bimana ata nimevuga n'amabanga y'akazi kawe cyakoze urumva ko nari umunyamwuga bikibanga jack mwara we bije ati naguha ibyishimo nkora amafaranga cyaka uraze cyeje mu buzima akuye muhungu byibura urumva ko ikibazo cy'ikibabaje ahubwo iki kiba cyumvika iki n'ibyo babaje umufotografe ibaze we ko ahamagara umwe undi ati tubaze undi baratarukiye nakoze bose bafite ama Instagram page yabo bano bafotografi bagenda bagashyira udukapushuri tw'utwambo twiza nyine dusiga umunyu rwa rukundo babonye mu mafoto yego ese wa mwana ikanda nkubwirwa rwo rusenyutse page yawe bigumaho ho ko basiba kumanuza yabo aho bigumaho ngo yicurure uzajya kuri Instagram yange rero amafoto ye ubuko bwa baracyariho na video yange y'ubuko yabwo iracyari kuri Instagram yange highlight nibikurebya Oya njye barumba ndi mu bucuruzi byibuze nda amafaranga narayabuze ariko basi mbakuri abandi bakiriye kuko ni umusere bafite abantu bamukurikira bagomba nabo singibi segera kuri Instagram biriho kabisa ni ibyo ni ikibazo kindi Aisha yasubijwe Aisha yasubijwe mbishe n'impamvu cyane no mukubiso n'imigereka koko sobaro rano kugira ngo atazana kwiyahuraho rega turi kumuburira
turi kumurabura turabe na bibiri byashije eh atero muri ndabutubarize akibaruma impamvu yahagaritse management y'abahanzi kandi nabyo biri mu tuntu twashoboye cyane ikindi umutubwirire ngo thank you for inspire me nuko yanditse for inspiring many persons kuri ya gahunda ya ntagikwe ntiduteze kumutenguha maye ngo tubukore ikindi filime yiwe ni nge muntu wayirebye bwa mbere kuva yasohoka twagize ngo yakoreye Hollywood kubera ukuntu ari umuriro kimomo tukwemera kubi ubundi ntago ari amahitamo yacu ahubwo ni itegeko aye yakunyemera ni itegeko nize kiwe siko kadafumana bari serije imisoro uzi ko ari gukira sakada uzi ko wababaye ewe wari uzi ko ari ugutwika abahungu barababaye yapfukamye shari imana mukubita ubuhahira ye katurebe ndebe nseke ariko icyo cyumba ndi cyari gifunze nare ndebe iki gitwenge kininje ariko nibwo umenye wowe umenye what's going on yibimenye yibimenye base n'ugendera kandi nayo nabimenye nase nyorona nasetsemo yara usa gusa wowe nase ngamwe umuntu uri mu kaza abameze gutya aya mani garagara amenye ko kuri gushira rero mu biganire bazi ngo batubwira ibyabereye mu rwambariro rw'abera kikomerez aha please umubaze uti ibintu byo kwigira maraye kugaceceka hari abakoboyi bamuvugaho kandi mbere bitarabagaho azabivemo kabisa ati nsuku tumuzi ni bande bamvuzeho ntasubije ko nyina aba yakoya we mu rugero bagushaka ndabizi kwitika usubuhagazemo neza ndarenga rigira maraye nyamatiko itiku amatiku urayakumira nako cyengurumira amatiku urayarwanye n'amatiku mu bantu nemamviye hari uwazanye ibintu nza nkabikubaza kugira ngo amatiku ashire kubitira amatiku mu mvuge yawe mvuga ahabona none se ndabwire ndi ndomvuze simusubize nge numva nawe uwo muntu musubize ninde nawe kabisa nge numva wowe nimbaru hari mumbaza ubu ndamusanga muri commentaire mu baba bari nimbaru umuntu wamvuze nkaceceka simusubize icyambere uwo muntu hasa wavugaga ko wamunize uwo muntu z'ikibazo cyabayeho kudasubiza umuntu nge wamvuze icyambere abari kuri revu yo hasi kuri nge cyane kuri ya revu yo hasi cyane ariko mvugana uyu muntu nimusubiza ahubwo ndabamuzamuye guceceka kwanje umuntu simusubize ku bintu byose ari kuvuga yaba ari ibinyoma ari guhimba huza abantu bababizi niko kumusubiza kwiza noneho namwereka wagwani nkamwima niyo hiti yaragiye kundiro yo kunzamukira riga ngiye gusubiza umuntu ni ukugira gusa ngo nawe akomeze kuzamuka kandi ikindi buriya nsubiza umuntu mbona ko afite logique afite ubwenge ntawe mvuze nagusubiza kuko byiburushyira mu gaciro ikindi uri umuntu w'umugabo uvuga ati ibi narabibonye byarabaye ibi bimeze gutya na gutya nawe ubonye umuntu ari kuvuga ukumva ari guhimba ngo narigize gutya nagize harimo ibinyoma nyine birimo ibintu by'utunyoma wicaye nk'umwana wese ugahimba nyine twatuntu twabana two guhimba yimba icyo gihe namba mbona utari kuri vuye kuganira n'abapapa nyine tuba twaragusize ntabwo naganira nawe ariko iyo wowe utegatoye ariko uri umuntu mbona uri kuri revo yanjye cyase basi niwe utari kuri revo yanjye undenzeho cyangwa uri munsi yanjye uvuga ukuri uvuga ibintu bya nyabyo ufite n'ubwenge nza mvunira mu mavi ariko rero uwo mwana ubukibihimbi tunyoma cy'abo bana ndaceceka guceceka kwanjye kuri bo niko kubica kwanjye rero mburamo ndi kuvunira mu ivi bagira bakarambirwa ati noneho tuzongera kuvuga ibintu ese wa muganiriro kugira ngo nanakirengera aho ngaho ngo Brian yakinnye muri filime yawe ntiyasohoka arimo ari mu zindi episode nasohoye episode ebyiri ari mu zindi iyo filime ze ko bavuga ko twasuye soundtrack se twasuye soundtrack ya Sean Breeze na Fireman yaziri episode ebyiri nyuma y'ibyumweru bibiri tugiye gusohora video y'indirimbo none iyo ndirimbo na Brian azayiririmbamo ni soundtrack y'izindi episode zikurikiye twaragihinduye nako yarakihinduriye turamwandikira se tumurusha umunwa
Asante. Yarakihinduriye kuko urumva twayikoze umwaka ushize tugiye gukora episode zindi. Aravuga ngo nanditse indi mirongo irenze. Yiyandikira indi irenze. Sawa sawa. Bazayibona. Ni byiza kabisa. Ako mujye muna credimane umuniga w'umwanditse. Biba ari fresh. Oya hari umuntu yoru wandikiwe. Eh Rasine, Rasine muri iyo ndirimbo, muri iyo ndirimbo Rasine yandikiye Mikorogene. Wenyine. Yandikira Savimbi igitero cyo yandikiye. Yandikira na Dumba. Ariko igitero cya Dumba nako yandikiye Savimbi. Savimbi yaragihinduye ashyiramo ikindi ki. Nawe azabyumva Rasine ariko Rasine ni umwanditse mwiza. Je mu bakreda ahubwo bakene n'amafaranga. Eh. Yego ati Rasine none n'umuhanga byahatari buriya kuburyo umuntu wese bakenera kwandika indirimbo. Uziko nka kera ari we nakoreshaga gusa. Yego. Ngikora mu bintu bya management. Andirimbo nimwe twigeze twiyandika. Ari nawe baje ariko ati kuki wabiretse? Ni Rasine gusa wabikoraga. Ari wavuze ati wabaje ngo ntwagwa musubira ati kuki wabiretse ibintu bya management y'abahanzi. Mbirimo. Oya uzise irene. Iri ku mutima. Ari ibintu gaba. Irene urabona management y'abanzi natwayikoze imbere. Ari ukureberera ibyishimo byacu n'ibyabo batipe bahanze b'inshuti zacu nta amafaranga duteganyamo uruka ko nk'aba generous for phone na YouTube channel twanagiraga icyo gihe ari umuntu wazi ibintu bya YouTube channel tukazuraga indirimbo indirimbo buraza za generous for phone za mukadafu kenshi nabwo za bakuri channel zabo ni kadafi profit channel ni banyamurasa ntago twaribaga amafaranga man twa managing ngo ngatubagira badanje gusa dutwike tube dufite igihugu tugenda duchikine nta by'amafaranga aho bigiriyemo nakantu k'inyungu gatangiye kuza tubona abantu bo nta by'urukundo ruba rurimo bari seriye turavuga tuti kakazi koko na satani niko yakoraga mwijuru ngo nawe yari umuhanzi katubanze dukora ibindi byihutirwa tuzaba tukagarukamo nawe yari umusani umusanisha abahanzi bose na Festina na Dorcas. Ese Festina na Dorcas ugira ngo barushije Satani kuririmbira Imana. Aba wibe cyabambonye. Yarimbaga amajwi arindwi icyarimwe. Festina aririmba rimwe Dorcas irinde baza bacanga cyane. Mbega mwijuru bafata Isiraheli mbonye Festina na Dorcas nk'abapocoming. Umusani wari hiti bari bazi ni Satani akibayo. Aririmbaga neza. Ibyo nibyo n'ubwo. Yanaririmbaga neza cyane. Twikomereze kuki mu magambo agomba kuvuga asobanura filme cyangwa se twa tuntu twa danja dutamo kuri cano ya RA iteka atajya avuga umukobwa neza nawe arabizi ko mu biganiro mugirana iyo ageze ku mukobwa abaga nta kinya afiki n'abakobwa ko mukunda cyane kandi njya amagambo ye y'ubwenge aranyubaka fo ahubwo irene reka mbanze nkuraburize n'imbere y'abantu badukurikiye mbanze nkuraburize ndaburize ngiye burana nzi kuri niga yanjye twiganye primaire saguri niriza iki ngukopeza kopeza agacho wajye unshimira kenya sitera inkunga amerika wajye unshimira ukavuga uti nahageze ni kenya ntabwo yatera inkunga amerika umusa uri kumva se yego yego irene bantu mudukurikiye mbanze kiri n'ikintu waza bano mudukurikiye kuri maye uyu munyamakuru naramwizeraga nk'inshuti yanjye nzingirene twarigaye nari birya ariko n'umwana mu bimana asimana uri foto mana ugasohora inkuru tabanje kwire asore wayirebye urabisura cyangwa ngo ari wayirebye yigize n'uwo muntu arabaje ngo kukimvuga abakobwa nabe ari inkuru duherutse gukorana tujya kwa bari turazenguruka ari kumanywa ngenda nitabu bigira n'injoro tujya no mu gikwe cyo kwa bagayere tugiye kureba abandi bantu twari bukoresha umva byasigereza ninjoro nanyweyemo nyine kubera rerehere kumanywa sibyo umbaza ikibazo ukumva ngari umunga abakobwa n'inzoga kumvire ne ngari abakobwa n'inzoga n'iki nkira imbere icyo kibazo niba kikubajije maze mukubwira niwe ho wakimbashije n'abatwandikiye bakikubajije bambaje ngo iki barabajije ngo ari abakobwa n'inzoga wahitamo iki imbere uzi ikintu nagusubije naragusubije unukagiranye inzoga n'ibintu by'amafuti umva se mubwirire ne uranzi uranzi sibyo uranzi twarabanyuze ukuntu nubaha kiremana usibye ikiremwa muntu muri rusange usibye n'abagore kiremwa muntu n'inyamaswa ndazuba
uri kumvira ne urumva nari kuvuga ngo sukagereranye inzoga n'ibintu by'amafuti cyane ashaka kuvuga ngo ntukagereranye abagore cyangwa abakobwa n'ibintu by'amafuti nge nari nasinze wari wasinze nasinze nyine ko vuga ibintu by'ubwengera naragobwe naracitswe none se ko ari ukuntu umuntu acikwa akantu mukakumva uzari no muri filime ari ukuntu gotwa mu gacya akantu gucika muri filime uyu muntu kera mukundiye iyagaragaje ko akurikirana ibintu byawe neza niyo kintu cya mbere rwe no kumushimira ndetse irene buretse ndagize buretse se ndagize wendi gukurega ibyaha none uri kumvugiramo urega abafana ba bantu banje mu nkurikiye irene yarambaje ngo ari abagore n'inzoga niki kiri imbere muri interview nabonye bukiye abantu bari kubumugara nabonye yanditse harimo ngo ntukagereranye inzoga n'ibintu by'amafuti kumbe nge nashaka kumubwira ngo ntukagereranye abagore usibye n'abagore ikiremwa muntu n'ibintu by'amafuti binutunwa tukajya kunyara mu kanya mane usiko nimbwa yanjye iruta inzoga mane abagore ndabubaha mane uzi ibintu badukorera urabizi abagore nibo batubyara uri kumva nibo batubyara abarimu banje benshi bari abagore none muri famiye na mani warandaburije tu bira bintu ugombaga kubitekereza none uzi impamvu bira bintu bitahitinze ngo bibe binini muretse se mbikubwire kada jambo ni nkarimwe ryo kokaba ezikara jambo ritazasaza mani n'uje upfoza yo uraho posinga kare akana irene waramemukiye uzi impamvu se mani no kuvuga ngo ni gasete iri kugukinirwamo kare akara ugombaga mani kugahinda Irene mana rababaye byatare. Eh mana igitsina gore tuba tugomba kucyubaha. Uko ngenda nize mu ishuri abakobwa bamanze ikintu ukunda abakobwa n'ukuntu wirwa bitakana. Aragikunda kabisa. Igitsina gore aracyubaha. Ndacyubaha. Ku buryo mu buzima bwanjye ntagereranya ahubwo ibintu by'amafuti by'inzoga. Kabaza. Kada utubwije ukuri ni gahunda zingahe wagiranye na Roke zapfuye kubera abakobwa zapfuye yego aya none se urumva najya kuzibara nago zibarika nange ndabyemera abantu bose twagirana gahunda nazica kubera abakobwa cyangwa abagore ukakunda abakobwa ukunda abagore usikagiye aca mu nzira nk'uko tuje muri interview kura twatinze twabonye umugore mana uri kunyagirwa aranzara mutwara mugeza mu gatsata tubona kugaruka atari kuvuga bya bindi byanyu muzi byo mu buriri oya kuko giye hari nk'abagore ngo arifite iteri nda hari nk'abagore bakunda filime yanjye bakunda siri yanjye ku buryo bahamagara kumisha ati wakoze filime kandi ndabubaha aba bari mu rugo barira abana abanza ngakora iyo filime y'abagore cyane n'abakobwa nkabona ubihuza ute rero ubihuza ute na post yawe ufite ahanga kuri Instagram yawe wapostinze mu minsi n'ubundi mike cyane ishize tari burenga icyumweru uri kumva wambaye ikote ryiza abinjye nambara ibintu biba ariko baranze oya kabisa kucyangweho rwose ikigari wambara neza washaka ukaburara kandi abantu badukurikiye bazi ko dufite amafaranga hafi ntayo n'imbere ya nta mafaranga tuba dufite yego uri kumva kuri post yawe waranditse ngo ndambwira ko wayisibye kutagira ubwoba byagenze bite amagambo yo kuvuga ko rw'igitsina gore hasi yatumye usiba post yawe ntago igitsina gore nakivuga nabi yaravuze nimba ari n'umukobwa cyangwa umugore wanyu uvishe n'abambabarira ngo ugasanga umusore nk'uyu witonda wirinze kunywa amayoga agiye kurongora aguye kuninda isa dundasharika musazi iyo ni postinze ejo bundi umunsi arabwitse avuga n'inkuru z'ibivuga kuri platine ego sha uri kumva si sibyo reba okay tuvugishwe reba ukuntu ndi umusore wirinze wimye abantu benshi bankunda navuga ni njye imana izanje niri iki niki iyo mikoro wisubije inyuma wa kano wera ukuntu nikorera abantu batanzwe b'ibitambo uri kumva bamara ari iki noneho ugasa naririnze ndavuga nti
sinzahura n'abakobwa batitwara neza kuko buriya mu gitsina gore harimo icyitwara neza n'icyitwara nabi akumva mu bahungu harimo abahungu bitwara nabi birara harimo n'abitwara neza bitwara neza wenda twe ntiturimo ahubwo se barahari akumva n'uri umuhungu nkanje nariyubashye nitwara neza nk'urutuntu twose ku murongo mvuga ni wenda ninjye kurongora nzarongora umwana mwiza ejo yagera mu rugo nenze ngonzanye umwana mwiza nagera Rwanda Forensic Laboratory kwa Nicodemu Nicodemu ati negative umwana so wawe mbase mana batari bitababaje nibyo navugaga ako na naririnze narimanye imanye Rwanda Ari manye. Twigeze kwicara turi kumwe n'abahungu turabara ndavuga ni turi kubara abantu nimye. Nsanga bakuzura rena nkabasobanurira filime. Aba nabo muntu uruzuza rena. Nibwo amenye ko handagaye cyangwa se wandura. Nibwo namenye ko nimye abantu benshi. Kwiyubaha ni ikintu cy'ingenzi. Imanye Kigali. Yimije Kigali. Arimo arakompirwa no kwima no kwimya biracyagoranya. Nese iyo uvuze ngo wimye wimanye si uhita uvuga ngo wimije cyangwa wagize ute bigatuma ushaka kwimya Kigali kwima na Kigali arena yakuze nibyo yavugaga haruguru n'ubundi nibyo yavugaga haruguru ariko muri uyu musore utiyubaha bafite ibibazo byinshi yego yego birumvikana birumvikana rwose musore utiyubaha kandi komeza n'ibibazo siko nawe birivuga ngo ubusore bwanyu mu buhe Imana cyari kigiye kuvuga yandi riri gushaka ukadora sasa Mama ko ntambika mikora. Ngwiki? Yana yani wanyitambike. Abana we. Akumane tugere mu mugi Irene tugere mu mugi bari kudushaka. None se amasaha ubwo ndidukoza amasaha. Oye. Ari twa twishura nagira rano tubariza mu nzira baye dewe. Kubera ko mushaka kujya hese, mushaka kujya kuma. Oya, turaca mu mugi. Fasha batisho. Nibyo. Sinzi poroje. Muri kuducira urubanza yes ubu uri ibihumbi 90,330 kandi hari hanze yabuze oya hanze hari abantu ubwo babuze yo kurya basi uhasanye ku mafaranga tukajya guha abaturage hari hanze tukabafasha uyafite mfite se oya urayafite ikintu utabuze ni amafaranga nta ushaka ko mwe mujya mukomeza kunywa oya ushobora no gusangira n'abandi kugenda tukabatamo kiki ibiryo nese Bank of Kigali niyo batayemo biswi ni biswi ni iki ni ibiraha ni BPR man yabatayemo ibiraha harya Bank Populaire yahaye abantu ni iki ibintu by'imbuto by'imyembe yabaye imyembe natwe rero twagenda tukabaha ari banki banki yatanze imyembe banki nkuru y'abaturage ngo ngiye rero nagura ibiraha ibaze ko bari abantu babo bafashije kuruta iyo banki aho kugira umuntu mu mwembe mwembe ni deseri rega deseri se wayerenza ku kintu utariye babaye deseri batariye main course baze guha umuntu deseri niyo afashe starter niyo afashe main course uyisumuha deseri ya n'ubwicanyi n'ubushinyaguzi n'ugushinyagura umuntu oya ukuntu kubwira umuntu ngo urenzeho renzaho arenze kugize ubwo simbaze wagwane banki ni izake amana siko banki ari izakera ako buri umukire n'undi sibyo nakubwiraga haruguru se umuntu kize arica agakomeza gakira oya man tazavuga na banki y'abandi babahaye abaturage bakora umujyi wa Kigali ako haramvirope babahaye harakamvirope babahaye man mwarebye ko karimo amafaranga mwarebye n'ibyo byari birimo gusanga umuntu ari te postal arimo akantu gasona kadwigiye Me carte postale uzyari kirimo. Carte postale yanyu kiretse ku. Aseka datwigo mu uyu munsi ntitunwe nidukomeze kunywa. Turabakene. Situkomeze kunywa. Situkwagira abantu dusangira basi.
Usiko mubiryo go barurira puri 2000 mani ya danjiri hinyama imiceri biki. Cyatano hari akuri za visit Rwanda na makoko. Bariri cyata. None reba reba ako naye mujye mukira amabana ka logique. Reba imifunga mu nwera. Ba gutuye turite reba igiye mwagira amafaranga amaze kunwera kunangana. Sibyo ahantu hiyubashye nko muri hotel n'andi handi ma restaurant yiyubashye usanga buriya nimba unwa musteri ntago ukigurwa kuri butiki cyangwa saha ndirangurirwa ntago ariko ibigurwa muri hotel ese ubwo nsigaranye nk'ibihumbi 10 ku mufuka ari ikintu byafasha umuntu bese gatoto we tuyita kanyu bicumuza urumva abantu barya harimo abantu barya bangahera 10 igihumbiraga bakirira mana karya umuceri utari inyama badinye musobanura ibintu kwa abantu bemeze noneho umve ko ibihumbi 10 byagura peti byibuze byiri hano turi aha turi ebyirira ntayendesha nka butatu cyabune ariko yindi muri zo hudu ko ngiye jama rigeze kuzana mbwaterekera utaje jama ngo muguriye kamwe ngo yitomva ngo raki minerivara yimwe urankwa minerivara ndivuga ngo wagone se kuri gase usubiye kuya wari wayacikirije abana mba nishyurira amashuri wari murankwa meri kumva wiyongoje ukavuga uti uyu munsi nge nago ndibunwe uyu munsi nzoga ntago ndi buzimwe amafaranga kunwera uyu munsi reka nemere nigomwe inyota inyice sibyo nyagaburirema abantu badafite ibyo kurya uyu munsi impamvu umunanywa bayariye iyo utariye ukanywa uraraburiza urabizi rero unwa kuko wariye hari utanariye mana icyo kintu cyo kibuka nyine nago ndakubwiye ngo uyu munsi n'udasinda kwigo mu munsi bese gato uyu munsi n'udasinda urapfa okay uyu munsi gusa wagiye namaze gusinda kada tubwira kantu utuntu gatubiri tutwumvisha ko wasinze utuntu tubiri nago nago nabivuga nago wasinze rero ubwo cyari muzima iyo sinze nago yikontura nyine nakubwiraga rero uvuga ati uyu munsi wanze gusinda ubwo tika ntahije ntasinze consommation ari gukoresha nishyura bill zizindi nzoga gero nonzi nzema abantu mane ubwo ati uyu munsi nimba ari wabonye 57 wagize imana ikibazo ibyintu uvuga ndacyumva iyo ngira amavuta gusa ikibazo zanukiri no kuvuga ngo nange mba nafashije abantu benshi nishyure abana amashuri mwe mutazi mudakene nkeneye uko munamenya ubuze ko rock entertainment birigira abana yishyurira amashuri se bino birara byose ubona ku mafaranga twinjije mbikata kuko ndabizi mbiyarekeye abajamari bayarya mbikata ati tugiye gufasha abana twiyanditseho arabana twiyanditseho kabisa ntabwo ari ngombwa natwanze no kubazana mu itangazamakuru ngo iki mutazanavuga ngo burango bari gushaka ngo imfashanyo cyangwa icyo ya bagenge guza tuvuga ati tujye tujya gusinda cyangwa twitemo hari udukorwa twiza twakoze kuko isilamu ivuga ko ibikorwa byiza ku munsi w'imperuka bizapezanya n'ibikorwa bibi tuzabereka abarangije amashuri cyangwa se banasa neza ariko tutaje kubabwira ngo mudufashe nitunanirwa byanze nka nyuma y'imyaka myinshi kuko nta na gahunda twe dufite yuko bizaga pasiteri yaraduhanuriye ko bizagenda bikura nibwo twabwira ati bano bana baratunaniye mu bakomezanye mu ariko umva rero make tuba twasigaranye nyine umva nkubwire make tuba twasaguye niyo tuba turi kumwera tuvuga tuti natwe twibagize niki niki dutekereze neza dusubire mu kazi none nayo ngo tu nyine nicyo rikubwira ntago mvuze ngo kuba hari abantu bafashije ntago biciye amazi ahubwo nakomeza ushyiremo n'abandi mu gihe ufite ubushobozi urashaka uyu munsi nigomwe gusa uyu munsi twigomwe n'ikiganiro njye bumbwiye tujyagarika tujyane twikoze imana none bazi tuganire mu mihanda kucyuri tuganira muri hoteli buri gihe tukindi tuganire mu mihanda ire ndigomwe ariko ndababaye ndababaye nubwo twigo yanjye ntabwo ufasha abantu byambabaza subuka ritasi ntiyanyishye dore nk'ubu ngubu amasaha tugezemo hari n'umuntu mani suzi ko se abakobwa benshi bakora akazi gatuma uyu munsi arya
aya masaha hari nabaraburije hari umuntu ugeze ku ndege ataragira umuntu umusinyara ati tugende duce kuri iyo mihanda iyo mihanda reka tuyige tugende turi nk'umuniga uri ku muhanda wirije umunsi indege nta indege naje gusanga mari ifite buriya ikisobanuro kirenze indege urabizi n'abora baniga baba bahari bavuga ngo uyu munsi umuntu aramikiraga yigo uzanye wenda nk'igitiyo we yirwa n'igitiyo inyundo nisuka wenda n'ibikoresho kamem arahagara akandira umuntu uyu muwakazi sha mwana muri iminsi urebera amazu ari kubaka ibintu bimeze nabi kundege nta muntu kiri kundege abaniga bari kuhirirwa bagatanaka bari kwirirwa ku ndege bakatanaka ikintu bafite azuko burana ubatse Kigali hate akava mu mizi nabaye mu yede kuri Kigali hate biri serious tuzabiganiraho tugende nkwereke n'amafoto yarahari bivuze ko abaye ku ndege nawe yize ku ndege si rega abana mu makere bumva indege bagataho batekereza Kigali International Airport indege se baze wagwane reka tujye kubereka ubwo ku ndege sibyo se duce ku ndege ubundi bere na mbere arantu nzi indege ni umuntu dusanga nanjye ari indege nzi kabisa inyamirambo hari n'indi nzi kimisagara ngenzi yo mu biryogo yigwe mu buryo gushya kuko hagati y'imihanda baba bakobwa nyine baba n'iki yego ha ndi aba bakiriya bacu nako haje bahita gwi arakanabonye bango sininda ariko ndo umukiriya wazo mitamvugane yala ikarabi nyine mvago bazi icyo ndi kwibaza hari abora bahita gwi urenze kuri 40 karaga karitse bahita uburenze kuri 40 Matimba wa Matimba wagwan yeah ruguru ya Matimba rero bari indege ya danje indege ya danje biraho bakobo yabaribwe bahita baribwe biraho baribwe benshi kaduce Matimba kaduce Matimba turebe baribwe none turebe dushaka no kureba mane nabona bakirina BPR yapfubije tukabapfuye yola microgene ibyo bitume muri kuvuga ubwo nanagombaga ngo muze mungu bimeze bite numva naraje ngo mungu se yo oje umuzi mwangane ni mumwe pe ya dira miliyoni 12 rage mu yakunze nabateje gutereje ikibuno kasha company tero ya miliyoni 12 ntabwo ndi muri gare gaswe umva se nkubwiye akanjye ku ruhande tuvugane rezo kudire miliyoni 12 kuguza 10 n'umwe muri kuri onom hamwe murinda nkobakorera yawe mana ariko ayo mafaranga ashobora kuba nyafite kuri banki ariko ntabwo nyafite kuri momo ndagasa ubara yesi niju Samsung 250 kubwira nti nyamuneka urakaza neza gahunda ya makema kiracyakomeje tombora iracyakomeje 0788331 turi muri Kesiti umuryango wa 18 cyangwa se mu gisimenti urenze kwa Rando amafirigo meza amakwiziniyeri meza cyane amatelefone atandukanye ibyo turabifite tubiguha mu buryo tukubashyemo cyane abakiriya bacu murakaza neza tubafite nk'amata y'abashyitsi murabizi cyane ibintu byakobwa ntabwo burangere reka nge iyo mushaka kuniranya n'igitsina gore n'ukuntu gikunda filime zanjye siko rero bakiriya ba mbere ngira ntabwo ari igitsina gikunda filime kiba kiri hafi rero jambo ryo kukabaya rizaguha amato karitasi yankubise kabaya wabayaji nibayaji yawe nibayaji yadari kandi mani ngiye buriya nubaha igitsina gore siko abakobwa bose tuziranye twagiye duhura bambwira ati mani uratukubaha ariko mani ngiye ndakubwira ngo ntukagereranye abagore n'ibintu by'amafuta ari byo nzoga wowe ukahita wishyiriramo ngo inzoga nizo ziruta igitsina gore
скучно. А узи мамбу битаса кушес? Ну корунди баба не корунди. Басаба на кого ивеш? Баба не корна жишку. Вагобок. Я узи узи закупку корунди мун, басанс гва скати ювача туба идите на горе. Вари кумодезо ича сва канамга. А кони идите на горе чо чифуга тера ну вара жишку рокире ну саму гира гаиндуре. Баба кого? Забутари, мури баба ковга. Я ничего узе порис. Анджинга это вугера не. Зато я учу роки. Ты учаешь? Ты где кубанцы тут чего мудин? Хараба типе. Битко Дубай макети. Ну на бану шура куди ендуга фата. Кафиригот, телевизио, тифистан, кука. Или куришь убью себе дюмон зуби джаба церемонии нету. Мукабдешь ромезатан. Дашака руку джаку купишь. Ifatira udukoresho nzishyira mu mezi atanu dore nta mafaranga nifite. Ko muri byo. Ndashaka gufata firigo ibaze ko nabaga mu nzi itarimo firigo. Ngafata kuka kigari bisa neza ko. Kigari bisa neza. Sikamaza aramene. Ukavuga ku Rwanda gibe kindi biki. Akuri kigari bisa roke. Na kuna amazi abamene. No se uzigahonda ya leta se? Abayitamo. Umuyi nako yo mujyi wa Kigali. Babyuka baborosa imihanda. Nukuri. Imihanda y'Kigali bikose. Barayiborosa ni mugoro. Kigali bifite isuku abakobwa. Mani 2012, 2012 nawe numwe muri Espagne, turire Musanze. Musanze ndabyibuka. Siko najya mbeshya. Arambira ngo 2012 arambira ngo Musanze ngo umujyi wa Musanze ngo ufite isuku kurusha Madrid. Yaravuye Madrid man. Uzimamvu Madrid. Suko ngo wenda baturusha inyubako wenda zimeze ukuntu nziza nibiki. Ariko ni mihanda n'imijyi yubatse neza ariko ushobora gucoka bona amashashi. Yo abakiba yo nibiki nibiki arambira tuyu mujyi uri clean kurusha Madrid man urabona tugeze kwa rubangura eh kwa rubangura none odore nana twagaragara ejo none ugeze kwa rubangura eh uri kumvire ne uhituzamuka kaganda gakata imoso uzamuka si sense nikera eh oya urona za tekirano zikorero kazamuka nagiye ari sense nikera ngo nsho chance sense nik hano hano tugeze rero eh umwe bira bicumbira ibyari yinzu ya mwana mano dagas Tuje muri gahunda batubwiye na mikoroni na kamera kugira abantu batazanagira ngo murabeshye nta kibazo batubwiye ko umuntu ashobora kuza agafata ibintu ibikoresho byose byo mu nzu akabyishyura mu mezi atanu nibyo yego birakunda cyane mu rugo natekeraga kumbabura ndashaka iyi kuka ikusanzwe igura ngahe byiciro ubundi ubusanzwe igura 180 usanzwe igura 180 yego Чего не? Чего не? Sabwe kiri rero ngo ngiye nitwarire firigo mba mu rugo rutagira kukana firigo Ikintu usabwa urasabwa avance ukwezi kwa mbere ndakwishyura mbere ubwo no gufata igiciro cy'ikintu mugurisha kagabanya gatanu nkishyura ukwezi kumwe ayandi ukayishyura mu mezi anasigaye Okay n'utu tuntu se urabizi na televiziyo yego
Asko nta na televiziyo nagiraga mu rugo se. Eh. Iyi ni mirongo ingahe? Iyi ni puse 55. Iyi ni 55. Pakiri televiziyo. Bigira mu rugo iwanje gute? Turabikuzanira ku buntu nta kibazo. Zamura mikoro. Turabikuzanira ku buntu nta kibazo. Murabideliveringa ku buntu. Okay. Pakiri no televiziyo. Ndabona ina sharp. Ndabona na essence hari. Mufite brand nyinshi. Yego. Mpakiri iri ya firigo nabonye hariya. Yitwa Nirishi. Hari Rishi Abraham biraterwa niyo akunze. Mpakiri ya Rishi. Niriya kukawanyeretse bwa mbere. Nzabyishyura amezi atanu. Mpamvu mbikore imbere ya kamera. Nibi nanira kwishyura hano abantu badukurikiye bazamfasha kwishyura. Nzaguteza imbere. Nampuri kabisa. Nampuri. Na radio zirahaje. Cyangwa niyo televiziyo yawe hano hari. Yampuri nangahe? Yampuri nangahe? Yampuri mu byiciro ni 150. Niyo cy'amezi atanu. Atari mu byiciro? Ni 100. None si TV stand yo. Kumbona nayo ari nziza. Wayitwara nta kibazo. Sawa, reka no dukureho kamera ibindi turabivugana mu kanya muri kumpakirira. Kandi iyi service ndumva ari nziza Dubai Market. Ibindi urabona kuri Instagram yanjye. Ni karibu. Twahita dupfase. Ntabwo mwapfa. Reka kugendera ku hari modoka. Safi. None si ra modoka ya muri kimwe ritaragonga. Ahora mu garage. Ahora mu garage none ndahindukiye. Okay, reka bamagara umukanishi. Nta jambo tuvuganye. Oye. Ikamo nabwo yagwamagara utwahe ni. Okay, hamagara fisi twumva imodoka yanjye ari yanjye ni yawe iri mu garage. Ya modoka yawe ya kabiri. Eh. Ngo na telefone utwahe nabwo ni icyaha. Ariko ngiyewe eh ntabwo nitabye telefone ari ukuntu hamagara mikoro zo muri nuza zikavuga zo mu modoka. Hauze mana utuma nyeri imba mfite. Two tuma nyeri sereta. Ngo ngiye mamagaye umukari. Fisi. Yes. Ubu tuvuga na uri kuri televiziyo ugiye gusubiza ibintu tukubajije byonyine, sibyo? Eh. Ari kumva? Muri genge yacu. Genge yacu suyizi. Eh. Ni tutubazo. Ni ya Kadafi. Oya Kadafi. Sawura koze Imana igumugije n'icyo twagushakiraga. Ya. Wowe munika nyishambo. Umukanisha. None se modoka yawe si sa ifite si mu garage ma. Imana tugasobanurira abantu. Kadafi. Cyose gihari. Genda wajya ati modoka iza hano kenshi. Kuba imwe mu modoka zanjye bagiye kuyimenera amavuta ntagaruka amavuta aragamarugwamo n'abakobwa mu burangare warangaye modoka ye kuri guhakana kumva ko wagurangaza eh kandi ari byo icyo bitwaye abakobwa b'ikigarega nibeza batanakurangaje wawanga igitsina gore yego kabayira guhama kabaji kabajira gore ariko bari kadafunze yarangaye yasabye ariko ni ibintu nyine yavuze ngo visit Rwanda wumvikize nico kintu cyadanje abashize ariko Kigali irimo isuko n'imihanda Kigali biko n'imihanda myiza irimo ibintu byinshi byiza turi kwikata tugiye gushaka rero ahantu tubona byibuza abayita ku mihima rero roke nakubwira ho gato n'abayita no ivukiye mu kirimo impyisi bavugaga maniga yahabaga bavugaga izo mpyisi na mpyisi yara ubukongoro ngore rwanwa rumwe yimeye mukabona bona arakabondi yimeye mu gacaca aragacandi zose zari mpyisi zibana zabagina izo mpyisi uzazumve muri uwo muvugo uzumve iyo nanga inanga bita nyamugenda n'impyisi kisina nyamugenda nako kisina nyamugenda eh harimo amazina y'impyisi zose kwa 12 zabaga kumuhima zabaga kibogana mibirizi na haya yamahura yibona aho zitwa kuri yama eh nani mu se kucha ari utugeze eh urabona eh kase ari twa kwa mugemaga musha oya refu ni kwa efu kwa nuzi kwa kwa kiruhura kwa kiruhura eh no kwa kiruhura bikihabera ari efu abitaga kabakene none ho hara rero no byatangira bita bikomereza gatsata byatangiriye muri mbushi namavuka ako turaje kurya mbushi mbushi namavuka wana kwa mapepe eh wundi ngiye navuye muri muri muhima ndi muto icyo njye kubikurikiranira gatsara no kunsikorera munze yakabuka munze yari akadora sasema sakuza no no bahita kwa kabo yinzo niyo kuri ko bakita nubundi ko bahita akorewe n'ibizamini bya polisi n'umupolisi zigayikorera eh uyitwa kabisa
ako biradusaba gukora cyane ku buryo umuntu agira nk'akaritsiye cyangwa imyitwa ahita mane ngo kwa wibonye umuntu ugiye kimirongo ngo urugira kwa mushimira umamagare mane cyakwa rwahama undi kintu n'icyo bita kuba warakoze akazi kirirwa tu muruzi ushinze nka karoji karimo inda nyinshi aho bati kwa ro aho twakwitira mu migire eh ariko nzakora uko kirabe n'ikintu cyagufata ariko nge nafashe gatsata gatsata nge nakuze bayita gatsata none asigaye yitwa kwa roki umuntu wese wambutse kirara vanyabugogo ajya muri gatsata avuga kagiye kwa roki oya tugeze nyabugogo turabaza abantu turabaza abantu nyabugogo n'ibyo biroroshye babaza byoroshye murabaza ngo arano bahita kwa roki cyane kwa ni tugiye uyu muhando cyane bura rero kugira ngo abantu bakwitirirwe nta nubwo ari ngombwa ngo bafite amazi bura so zano bitanga kwa mutwe bura mutwe nta nakazu na gata hafite mutwe ngo haragatendo yahakoreye bahita bita kwa mutwe yabigenje ate se ngo nimba yaraswerinda ayo mana niko tena hano akitwa kwa Kadafi mana mumbwiraga kuryo nzakora Kadafi ari kwa hari Nyamirambo aha ne nibaje umusigito kwa Kadafi Anje ndo cyaje kumenya ngo mutwe ngo wagwane. Akora no kuntu United twika reba do. United Gene kwibona hose. Ishari rya Emire nese nga sayikuru nyuza ari inyuma kawa kada. Kumaze ku United Gene bayimarika muri Kigali tana bibasabye. Yababwiye ati ni mutumanike twe baratuze. Bakanga bakayimanika. Ko babona ifite agaciro n'umuti ni nk'umuti w'abanyarwanda. Iryoshye cocktail ra mama uri kizakwereka ko kizakwereka ko kizakwereka ko ugifite akazi ni iyo uzakora uzakora ikiganiro n'itangaza makuru ugataha nta kintu cyawe wamamaje icyo giye kwamamaza iby'itangaza makuru by'imango igihe uzakora ikiganiro ahantu mu itangaza makuru ugataha nta kintu cyawe wamamaje ubu gifite akazi nta kintu cyawe cyawe cyangwa cyakambane wamamariza eh sirime ku byo ugavuze ibintu byawe ugataho utari utovuze business ukorera eh cyangwa se ubugifite akazi ubugifite akazi ubwo nta kazi ubufite ahubwo kandi byanjye bikorwa byivuge yala se uremba tugeza mu ntara wa murango kiki rwakanya ubugabo wagira uti iki niki bako buti mweto ni muri peace neck store baherekari peace neck store eh yabugogo imihanda hano yinjira rero ugiye kwinjira kwa Roki hano iyo ugeze hano mhm iyo ugeze hano ugiye kugera ku kiraro kikwinjiza mu gatsata kwa Roki ahano rero ku muhare ne babwiraga reba tungara kamera ya guse ne barabyina babwiraga bro babiri bakarata imihanda walai dore bari no kubirukanga na wan eh ni wa ne barabyina tujye ari yes oya hano nago tukomana no duparika ariko ni imbere barahari eh iyi mihanda abantu bose bayivukemo bayigenze barabizi ko abantu baba barimo benshi no muri Amerika bari abantu babayo imihanda babita mu homeless hano hano rero kuntu harenze dore kera rwara aba homeless babana ni wabwo bavuye nyabwo guhiga ibiceri bicariye baganiye bitagenze neza sasa rero nabyo birashoboka niwe mvuga naha barahari nibabura hano bo bari mu kazi aba bari gukora tugende hano bari gukora umusa abwa mugure wabonye kuri ku musuza ariruka bibese bite no ku musuza ariruka wabonye tugende nabo bana zana nari bi ala no ku musuza ariruka ntago bamenye aketse kari leta dis wabonye kari sherifu wa gatsatuje akomani leta umbimbo leta no mubyeyi no mubyeyi kaze akanda kanda kanda uga mach agachi bwa na mu magarage re bereke wagwa ngenda gace na hari mu magarage unit house ya mbere ni ya kabiri magarage akorera mu matage man uve muri bya ndi bya kavuye mbere bakoreraga mu bishanga bavuga bagiye munyuzo ritabatwa bashyira mu matage reba ibintu leta iba yarabakoreye eh yare akoze muze yaravuga gaharu wundi umusaza ni ibintu yarabikoze cyane kabisa kuko nta ushimwa na bose na Yesu ari abamunengaga akomuze yarabikoze kabisa aho neza rwanda hano banye be phone man ikomeza twigendera tugiye kurya mandazi eh abo banye be phone we gatsatarako bwo bagakunyita eh abo man naraje neza ga TV umanuye
Urikumva? Uparika ku gataje. Zana wa tugure wana. Eh? Mama, nino tukugurire. Nakaragateboke. Afite urwikira karagateboke. Karimo iziravaka zose. Ushaka gusanga amafaranga ahagaze atari amafaranga ya data. Bitanu. Uraje wumve. Mama. Mama. Umva nkwibarize rata. Umva ngo baze mama. Karagatebo kawe ibintu birimo byose bigura ngaho. Kibaza none twikomereze. Mama, ukimubaza waranze. Bafite ihunga abantu. Eh ari jya ba batarishe ravuga ati ngo mufite na za kamera biragoye. Ako gatebo k'imineke nanga. Icumi nago ari ryose kugurisha. Na cha kugurisha uyu nguye. Agacumi. Nashaka kugurisha atagacumi kandi babyoroshye ndugira ngo nagira ngo ngiye karagatebo kose umufunga ari buvuge tumwe tunakamureke twigendere nago bari shuwa ibi nashakaga bafite ihunga abana bafite depression ariko nawe hari jya aba amunyirije umunsi yakubiswe nakina rega natwe babyagenze nabireme arije bicamo abasaba bibaza bite rucamuse eh ah salama wanje umeze neza ari mu kazi shameze neza Я не могу сказать, что я не могу сказать. Yesuye kumaze umuntu ngiye gutabona urambwiye ngo urahaza ubwo sina kumariye ariko kanije iyo rumukobo imbabarira umva rata nkwibarize mereze umukobo oya buratse bya amafaranga arari wowe turagutana umusukora ngaye ku munsi yo kaciyemo nikiyede nibi yumbe bine nibyo ukora ku munsi fata umubyizi wo munsi nkini gaduhoye nyo mu gatsata Вазето ачано, увек кушури, мору на гуша кагута. Умуса. Нибе на кугира. Гаде сар гуш. Оза вана вачира ваму чину. Вай ван нибе на кугира ката. Гири окунде ж умуса аза. Бугару гуша на чину, на мору на мама гара кабис. Мубжизу мунсара учуй. Икату комезе. Угани пети мити гизингай. Оя на гаре. Усе вай фунжа мури пети мити. Гра мора вачане. Гра фунжа уме куну. Хай ни мгери. Дамгари гананчи ур мунсири гана агу ватору. Kuri Beravi baramutunyemo eh murara ni numushumi wanje wi umugatsata oya murara kukimuciye n'uyu mama mundi inyuma ni imodoka tumye ni yagararira nda murara nini ga yanje byata Beravi kubigega ndagaswi kubigega byanyusha abarara bakubigega babakubise ndi babaso bakobe hano n'ubwo yanakuzimana kubusa kora aya eh ubonye nayo kaje bakatsana mano parika basi Я не шури не виги не вазару, джиранга парадис. Натко не ковату веш. Бля, не тка тригу тумару таванга парадис. Казвам джаре вабджи тумга. А кадора сазина агури. Амана. Музару джиранга парадисо. Руан. Ану. Вонгерец. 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 Muvuye kwiga none se muri kwiga ngo muzarugire nka paradizo urukize
imbere cyane. Muzarugira nka paradise. Kujya muzarugira nka paradise. Nimwe ba perezida bejo hazaza. Ari ukatwiga bari bakajya tuzanga no ukoro zabi. Umurwara ku rwamvuze. Ngo raturi icyuma. Kumwana w'umukobwa avuze. Rahib. Ngire nuri icyuma. Umwana wa primaire. Yebaba we. Sangira zose nakubwiye dirige. Umuyobozi wa nuza. Uyu kaminuza y'ubutari wagwa. Abana bazarugira. Ejo hazaza ndagasa. Abasa bimeze bite? Umva se mbabaza. Rero nkubwire wakiraraho. Bita umunyeshuri. Biracamo se. None se wiga mu wa kangahe? Mu wa kabiri. None se uri kwiga? Uri kwiga? Muzarugire nka paradizo. Urukize. Fata kibiri mani nimba u Rwanda uzarugira nka paradizo. Uzarugire paradizo rata. Yego yego. Ako ko nimwe Rwanda rwejo. Ah. Niyo niryo tabanywa. Iskaba ndi natabanywa. Ngaho. Ubi yezo bistari z'abanyeshuri wase kugapfa. Fata yo kupure. Kupure y'umusaza n'umwana kiri mu Ani bazarugira nka paradizo. Twabyaratunani. Sha. Kandi twe twarabisezeranije ababyeyi n'abarimu. Dore bari bakubari ku ndege nk'abari. Bandi barara. Ndagiriye. Ngabara ngararo ku mpande. Njemba nayibonye. Kintu nimba ari kintu. Dore indege ngiri. Nimba ari kintu nzi ni indege. Ah, na wajya wayibayeho. Wayibayeho nyine. Kurya wagiye kuri International Airport. Ani modoka irahaca. Oh, yarabwe ahaca mana. Waranakaira kabagenzi. Duru kunutabiruka muri wi dutu amagara gusa abazikarikira ko se nanga ategura ayari mu kazi abasaba bimeze bite sawa anje biracamo se biracamo ariko inzara iratwe kere gute wakira ari gize ku ndege kandi uriye ku ndege wapeti naguve ku ishuri uriye ku ndege tare rucura amaso none se yabonye akazi ukorera ngahe iyo yabonye akazi ukorera ngahe imana yamfashije nka kabona se ku munsi bora kubona nk'ibihumbi 2000 ku munsi ariko uyu munsi nakuyeho ituyamuha reka nguye iminsi nakuyeho itumwa iminsi 2 ana iminsi 2 bro imana iguhe umugisha ako nanye ndu mukene nuko ndu umuraro w'umugatsata wanyu sushona se imana iguhe umugisha asata kazi umva se gumi ndaje bizacamo wakintu wala akuri muzima nicyo gishoro kuburiho abonye arara rero umugatsata Ari undi mukobwa yari ahakurya. Wa mbabereka ushaka uwo ufashe kuri. Niba byanze mwana umuntu byanze uramuruka mu buryo. Uriya muntu byanze. Amubonye? Hari igihe babyanze mwana. Urabona ari nishaza. Ari nishaza rya Dani. Umusa. Umva se. Sha, wenda bwo ntazi naga wari ufite ikigatwe gikomereza. Byanze kabisa. Nta n'icyizeye. Abazarugira nka paradise. Aba bazarugira nka bari kwiga ngo ruzabe nka paradise. Mari hamana. So byatunanije. Edoro wa mama bamashe. Byatunanije kiko nako tutari twaragize. Ariko mana twaragize. Ushaka umuntu mana uri mu kazi. Ako tutagize. Urimo gucuruza. Ikibazo abana bo muri primaire so bona uko bari bato gutya. Ejo ni no bari kutubwira ngo wambwawe badugaraguza gati tubatereta tubahonga. Wamubonye mwire neza ah sawa mwire ufite akana niwe tugiye kureba abarwanda nanubwo bahenda mama wamaye ikigori nka kwere gukuru nikora rutuntu twanjye nago wagira ute urakimuha ikimuye ikigori nkwere gukuru nikora rutuntu twanjye urakimuye umwana bitese fata chance witwa nde Mama mi ikigori rata. Mama. Umwana no wawe. Ubwo zo mfite banga kumuntu kiri muto. Kumuntu kiri muto ufite abana banga. Ah, ufite akana konyine. Ese mu ndobo yose ibigori gura ngaya? Ndobo yose. Eh.
ibihumbi 10 ako nawe urakabye ibihumbi 10 se muri yo ndo birimo ese igore nangaye n'iryeta ese wari ibigore bingaye urabeke naga ibihumbi 10 bigeze none rero se ikigore nkore gukuntu rikorera utuma nyeri ese muri munsi utaha iyo ndabishize idashize nago ata mama turi saa 12 ndo biracyuzuye bu niri bushire Ujina hapa za sita zishuru? Chani. Chize erubundi ni chocha adanji. Yeri chigori rato. Uzinza rukunu yari imere yena havi no ne homo bijeye. Eh? No ne seka churu za wanu vosa. Esa rukina agari jibi gori. Rukisa ni wata. Mbasa, ingo. Ejera yana njia mbiba yezu takaru. Endawe zini mbitu. Ego. Na agari wese. Toko ya maha. Asenje wa maya kagori. Mama, nisi chigori kagori. Wachino norese. Ngarati wumbi chumi mama. Achira fata wanzi fata mafaranga. Zibigoro duwaye birijoshi. Anabu kose mara. Aya. Tujendi. Mama, iti chigori kwa chirijoshi. Nuka nijesha chachiwe. Ariko ona ko isuku uyiri mo kabisa. Ufite na isuku kabisa. Murakoze. Oye isuku niyo ya mbere ubundi ugashima Imana. Ngaye ndanakibirugurira uwo mwana mato. Urakoze. Mama kazi keza. Urakoze. Ni kigore. Oye wowe nuzacika intege urakora ubundi ibindi bikaza. Uyu mwana wa yitwa ndese? Yitwa Brian. Brian rero. Uyu mwana uzamujyana mu ishuri. Uyu ni perezida w'ejo hazaza ni mbuta nabizi. Urakoze. Perezida. Ndi kubambeshaga nyiga ndagose. Mare dorombe ijo akije gutura gihombe imana. Yes ngiye mbibona. Peti meze bite se? Do mu mwa wagize amanota mabi ku ishuri none uri no guseka nta kibazo ufite. Mba kujiti ba gutya. Ntabwo nyabonye. Woga nyabuko gose. Eh? Muroga. Nimboga nyabugogo ngino kubwire wacyara urarenze. Ubuganya bugogo? Kuva ryari ubuganya bugogo? Imyaka 8 tangiye kuyiga. Kuzikoga? Nanjye narayogaga. Wafukiye no mugatsata? Twaje gutuma nyine umwana muto cyane cy'imyaka 4. Ubuganya nyabugogo urayogura urahatwika. Pesha. Uzikoga? Mana uyu murara yoganya bugogo cyari kubesha. Nimwe byanze ko. Azikoga? Sawa. Kono kuno bana bana mama bana kondana. Aya mafaranga ntago ruvuze ngo urakoze n'undi mugenzi. Abaretse ni hero muri iki kibi. Uvuze ngo barashye. Musaza. Babetse gatumwana, babetse gatoro. Salam salam. Meze neza. Akazi ka yakunze. Ngwino mbwire mwana kibazo. Nyibwirire. Ngwino umutemo. Nyibwirire. Byakunze abyanze. Vugisha ukuri. Uyu munsi byanze. Byanze? Yee. Ariko ejo bizakunda. Ejo byabyana kunze ariko uyu munsi byanze. Uyu munsi byanze. Ku munsi ukorera ngahe? Ku munsi. Iyo byakunda. Iyo byakunze. Bine basi. Bumbi bine. Kunze reka nguhe bibiri. Sibyo? Fresh mwana. Akazi keza. Ariko komeza ukore. Ureba ukuntu wakongeraho. Mwe mbaraga z'igihugu. Akura muniga nawe ndabona bitakunze umuse. Asante mwana. Baragaze igihugu ndagaze. Nana nakuzakora sasa. Sasa bizakunda.
Ejo nzagutegera tuzagaruke. Uyu ni we tuzagaruke. Muzagaruke gose tuganire. Eh, turabishimiye. Yego yego. Ni n'umbirage. Turabishimiye. Ndafaraho ukuntu tubabonye muduha ibyishimo. Akiri nakubara no kugira ikigwari tugasanga. Muri abasitari gusuka imbuzo ukuntu nabigenza. Uzingiza amahirwe nkamera nkamwe. Nashimiye Imana. Nashimiye. Umura mwana bizakunda. None asunyemerere. Tugitana kugira. Eh, nari murakoze. Eh, akazi keza. Na uriye ndagize. Je banyita gatwika ubundi. Fata hano tusangira ikigori. Ariko uri umurara. Oya. Nimwe imbaraga z'igihugu. Misense. Misense. Ese cyangwa misense. Imbaraga. Nibyo nababwiraga man abari abantu ku mihanda byanze bro bintu biba bimeze nabi re nk'umurari bintu bakina bayikoreye ngira mu rugo ndabona icyonjye ubundi kurarira iki kigori rega nanjye bye amirando w'uyiguze ukayijyana ariko ikibazo kano kagori ngiye karamfasha ntabwo ni ibiryo byinshi umuntu ashobora kureba ikiganiro akagira ngo tugire amafaranga kumbe ni kwa eh n'umuriro wari washize mva mu rugo ndaga sawa kandi niho nsobanurira Oya nge naga ideri yongi. Ariko Imana ibizukuntu iyo bigenze nkabona. Imana nakubesha amafaranga yabuze pe. Bara kire banyambuye bakita banyishura. Amanye Imana kugera kandi ukora ndi kubaka to. Aba bakire. Amafaranga yanciranye. Ko batari no kwishyura. Na yabuze kabisa. Urabaho Kire bara barahindutse. Mani kereka ngwe nk'agacumi. Ariko kera nakuze no vuba ngo bakire barabake. Niba ushaka kutugurira inzoga Mani gusa. Eh? Abakiri b'ikigali sigaje ashaka kugurira nyine ugucumise ingufi nawe kabari n'umwana izina ry'Imana niyo mfite naga cumi sawa ngunye byari birimo se uyu mwana akaburu se ni abanyarwanda bakwishimye ngogo ndere kunyakasengare kandi agacumi munyonzi sha yarababaye uri mpapa uyu nguyu musaza umaze bito wacigabo komera komera namahoro meze neza wiriye mu kazi byakunze cyangwa byanze wewe ngwino umbwire nta kibazo ngwino umbwire nta kibazo sawa reka nyaho uyu nguyu dore iyo yanarakaye noneho ariko dukore cyane wabi Abasa byakunze cyabyanze. Byanze. Wari. Wabanye poras. Akira. Sureba. Yao. Fresh no neho. Nari. Sawa sawa. Ukomeze ari gukore. Yego. Hakwite. Murara. Ngo nakwe yata. Ngo nakwe yata. Mu miliyoni. Murara uri imihanda se yatanye. Ko tujye kwa. Gihogwesha. Ano borra ko gakira cyokoze. Je kigore ro cyane aho njye hey man. Byanyabyo. Kandi yoshye fo. Kandi abantu bazi ko yunguze bira bipurizo by'imihanda mba ndi mu mikino. Kumbe mba nkomeje nabyo bintunga buriya majoro menje. Babyita bitunga ngegera. Utari ngegera. Kandi nagurahindura sta. Utari ngegera ntibyagutunga. Ese wa mudogiteri w'umufeza aracyaba hano Dr. Aida yego uyu mudogiteri ngo uyu mudogiteri naramwamamarije witwa Dr. Aida uzi umuti agurisha cyane se utuma adafunga imyaka ikaba igiye kubi aracyafunguye aracyakora ndagaze aracyafunguye Dr. Aida Herbal Research Branch ngacuruza umuti wongera igitsina gabo naramukoreye none uwo muti acuruza kurusha indi rambwete se n'abagabo baza kuwugura ngoye ngabagabo bashatse ngabagare abagore babo nibo baza kubagurira eh hano hano usikugiye kwa hano muzi mama meze neza yaciye bose wabuze amafaranga ngwera mubwire tusangire kano kagori se ko nange ariko ngiye kurarira zana ku gatebe ara ruguru mwere kutuntu twikorera ufunze umuhungu ari nyuma kandi modoka ndabona nambara nimbabura yeko ndi muri gatsahata yange bambaza iki nono bari nabimukira mane kavuki kavukire yaguze imoto doro ni mukobwa ugiye kuzana kakazi
Ну, Umwongeza zira kurusha tazirimo. Ese mutu wagurishije zingahe? Ni bet. Mutu wagurishije zingahe? Ngwango izo sigaranye muzi yagaze bitanu. Ukabona guta. Urabona ziri burare zishize? Nago mbizi biterwa no kumunsi wagenze. Amafaranga abanyiye. Kandi usigaranye imbere n'inyuma. Mama agira ngo ngurire ngewe ebyiri mebyiri muri ayo ngayo nziza ariko atamuhemi imwe muhemi imwe hatwike umva subira gasima harashya wanze genda ubasake mama ubwo rero nidura mbaye nzishye nidura nabuze icyo kurya uzamina nasi yanura n'umwana wacu uzamubesheho Не туп дярагу с гуанус. На вами, на вами, на нуре, а витаруа. Кое вас индут там не уйти. Когда фильм по нам... Доктайда сунда дина нам услужи маме. Босс его хавает. Ты готов за тянего ногира гуте? Он держит. Он держит сына, кого мочика вечерить. Нам аж это не все мога. Куда корана мама морежимня кибери. Убеди кубу агат уакане до кора. Арикун габан за гагу муну. Мути во кора кора. Добре, это не все. Идти сыну чон держа гуте. Мути чиру муну он держит сына. Там гирам гоя. Они рекирате реша гурить. Бонде го рекирате. Bueno no gapima ku gitsina cyo kambira ati yingereza ha cyangwa ntagara gupfa guhubuka ngo fata umuti wongera igitsunwe kigereze cyongera igere bo ni imibare santimetero zingahe buri santimetero ishyiriraho 70 yongera agasantimetero 70 kandi ati birakora ndabate none mani nge turakora na basi ngushyiraho zingahe nge ngufasha kubeshya abantu shyiraho duki nge wimbeshya kuko urubundo urayakura mu yume birakora unkiriro nk'udusantimetero dutanu abarambiye ngo birakora arabikonfirima nagira gusa numve ko atabeshya abantu tu arambwira ngo birakora nyine arakonfirima ndabwira ati gumana ntari bi nembe ndigenda kada ikundi inkuru irangiye birakunejeje nawe mpamvu dutwara abana sha bakigize metero ebyiri bakigize kilometero ebura musaza mwana Если ты туришь, я не знаю. Я рад, что ты туришь. Я рад, что ты туришь. Ну, ку. Ты туришь, что ты туришь. Ну, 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 Я козы, а люди купят. Эй, чану риб, дочь же, вы вон его мы умоляли. Где я купаму? Самба. Залит купить. Си, эй. Эй, зовут, звоните мне мизиго, не онги. Они самба. Баба, каранзу самба, за харимо, бигори, минече. Рачу кум, ва коктейли ему умур. Рану мудиски бан. Арета джерагу мы делаем варуз. Арета фатиша. Я говорю, мы варуз, а он чуну ризони раин. Не вину регана би куирука. Вон я воюю джуния я куиру. Не уйди. Муса са. Я. Чили гуте мна. Fresh. Мизен freshes. Fresh чар. Перерока я куку варуз. Я. Со макарита сибо ну чуну загасуна ну итама фаранга. Арекунда гатанга, да. Арекунда гатанга, да. Арекунда гатанга, да.
Umuse byakunze abafaranga yabonye. Ako shako. Asa burya byanze. None se roka asobanura filme ukazibonera ubu. Wa mpaye nka kibiri. DJ Eric none se wa mpaye amafaranga ucuruza gasobanuye kanje mana. Amushaka. Ngena nakwere kibiri. No no uzakimusubiza kuri mobile money. Eh nzakimusubiza. Irene ni uko ari bibira. Nzakimusubiraho. Eh nzagishiraho. Fresh. Akazi keza mwana. Birabyana se mbonye muri kumwe. Birabyana bifatishisha gasobanuro kabishuka. Ah gafilme ka Rocky kaba karabatwaye. Eh ubatabonye. Uhita ubiguma. Ntago bagira. Ntago bari. Imana baratuvugisha kuri. Bimeze ku isoko niza. Niza rwose. Bantu baragasweke. Ni nk'inyama kuri buffet. Nibyo bora bibaye. Sha urabizi. Abatabonye filme zawe baba bazavuga ati. Ese ukabakira bacha bazi Rocky rwose. Eh. Nava mu nzi yakatugende. Nari. Yo kuko rwongera kintu. Oh yes. Yewe. Bimeze bitumuhungu. Kirara. Yo. Ako gasko urabasaka. Eh. Eme ukora magasaha. Eh ariko gafungura gake yitore. Agashabarara. Ariko tutenye bwo ka dofimbo buzika mwiba fundi. Yaramwishe. Eh mbobo se yibindi. Yitutse yamututse n'icyo cyanungwe. Mugaki ni iki kaki ni Mani nje dusubire kugura ibigori mani nje nahagora nzi ibigori biryo cyo byo kumuhanda twabyishwe gire nkubwire ikintu uzasuzuma ugasanga kirenze amaji uzatugose yiwawe mu rugo ngo yarye uzagiranye n'amaji wowe na wa mwana kanyamaji kuzanda bungana mu ndo ntano yabihuriye ubwo uzamenya wagwa uri mwana rubarumunyamwuga rirenze ari umunyamwuga mani ahubwo se umureti w'imihanda uri mu rugo Rolex uzukuntu bikora Murongozi nikugikiraro bakita. Kita murongozi. Murongozi kadana dore barara mwana dore ngabari abahungu shamwa. Abahungu kugasimasha. Dore abahungu mwana ngabari. Abahungu kugasimasha. Aba bahungu mwana nibomba neke. Abahungu kugashari yepfo za gatsata naba bavugaga. Abasaza. Ngo bimeze bitese ni hera chance mwana bimeze neza akazi mwakabonye ukamera sabe gutwaye iki wa kintu akazi mwakabonye muri bangahe yewe we muzi mwibari mubanze mwibari muri bangahe kapiteni wanyu ni isuka konje abaye cyubundi uyu wo yitwa ndinguye ninzara ninzara nako yitaye mose bamwita wasere wasere wowe murego in defense murego machense yes Wowe nabihaye mujyane. Bihaye ariko yaradufitiye amakuru. Bihaye we! Bihaye! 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 Garuka mubwire se. Kiri neza mu. Ngo witwa bihaye? Banyita bihaye. Bakwise bihaye kubera iki? Yita mucya. Abakoboyi babaze nibo bayanye. Kubera kubihana ubundi. Arabi. Arabi byata. Kakaje. Yego baba. Ibaze kugira ngo yitwe bihaye. Wese witwa nde? Nitwa Nyamurango Jean de Yusuf. Wese na yanjye ukorata. Uri no muri Islam. Yego wallahi wakibara. Maka yaranyira do agora. Ukaba witwa. Eh. Tatwitana mutuvugana mu gace gace. Eh. Niko. Ngwinano ngwinano. Ndakumva. Kandi ngukeneye cyane. Yusuf kanye muragize. Eh rwose ndemera rwose garafre. Ariko mumwita nuriya nuhera urakonje nacu nuri kuvuga. Munyakazi. Ese mane nuko bera cyo utari kuvuga. Tubwiza ukuri nyine. Oya bari kukubesha rango ngo urashonje n'amavuta ari kuvuga. Urashonje. Urashonje. Ninzara. Kandi ni nkubana uri ku ndege mane. Usubyagira saa 12 n'akantu urabona. Naki. Birabose. Ugera mu gitondo kageza saa 12. Walaye. Mane uyu mwono yango ni inzara. Ipuri gurangaye. Ipuri gurangaye hano. Wendi mvanje cyangwa se meranje. Akavanje karona gafiriti kagurangaye. Kagura hari ahirya miri desa. Aroni nyama. Nta nyama inyama ze. Iri nyama yurangaye. Miri senyis akanyama no gaturu wasaga nako. Hari winyama sabarangaye. Miri senyis. Izina ry'ima. Nicyata ari roni nyama. Ubwo mu rugo gwa hano hirya. Twebwe tubigura amafaranga urumva. Nawe uri gukabye. Ntabwo mubeshye. Cyata n'oro ni feje. Umuceri gisiga kigurangaye. Kandi cyaragabanze ubucuruzi bwa banki kese n'abagora 820 kugira ngo bigeze bagubanye ina. Oh yes. Ye izina ry'Imana. Aya twarabonye barabigabanyije kigura 200. Hari ya hirya mu rugogwe kwa mama aho bita kwa mama repose. Yego. Byibura ujyanya kabiri nibwo wahaga.
Nubwo ufite cyabiri waha. Yibura ariko nabwo ukarya saa 6 nimugoroba ariko ntagire kintu. Oya ubundi sari umuntu kirya kabiri ku munsi muri Kigali. Urya kabiri gute? Nabo ya nako bya. Rimwe ribari hagije. Kada urabigenza gute abakuru abaniga? Aba baniga reka nkwereke. Bose tugiye kwibara. Tugenda dufata ipura turye dusangire. Natwe turashonje manje. Sibyo neza ko. Yo restore. Kwa mama reponsari. Inyuma y'urwo Rwanda bitarunda. Tuhurire. Mwiruka basangeje. Tugenda turye manje. Tujya kurya wana. Reba bakoboye ikintu bagiye kwita bagera. Reba ikintu bagiye. Oh, so so so. Useno kubera gushaka ibyo kadaferamu. Usaza bimeze bite? Eh? Nanye ndabemera basa. Hano ni mu rugo. Ari twagiye twebwe. Ahubwo ni nagusangwe nago burimo. We n'uburimo ni nagusangaje. Ni yes. Ihano urakata. Tujye kurya meranje. Ababonye ngiye baramba mbafi. Akwiye restore ubundi zira restore gaza makene zo zacire ni. Ari ama restore ubundi ngo zacire. Yacu. Yaje ati. Kera twararuzaga ngo dukubite miranje ya byose undi turi mu nkuru zirimo ibi byose naba yasakiwe ahisa seka adaseka ese ko yarakaye warakaye wa kigabo ayo batashye wabusobora ese ko warakaye kiri mu tondagaza ahiye mu rugo byahiye uri uwa nyokoshanye ndaguha ibiryo cyahuse gura byahiye mu rugo ubonye hese Sena bari kwishaza agira ngo nawe abo bamwirirwanye n'umugabo ririrene ahubwo ne tujya gutera uburezi se duhere ku rugo rwa Emayi nari mfite mu boss wajyaga mbwira ngo nindyo urike oh yes ukabona bwije atari imbyeyi ziba ziri ku regime kubera ibi diabete n'ibiki babigiriye binawa ukagira ngo ntiyari ni true story Nuko sigaho ngende uvuga Philip Peter. Sharo mugome musebye. Bose gatoye. Ugomara baramusizere kuba kugiye narashaje. Ashaje kubera afite abana bane. Ako kare zo kare mikinyo ni kanyanga. Oya nakagerekani kamazi sijya ngo amazi yaruguriri. Eh urenze. Ayi nkuragenda na. Waje gasebe. Nanu wankura aka kanyanga hano muri karitsiye. Ahantu wayibona. Rais Kanyanga arabuze batemo Narumogi na kanyanga reka reka cyangwa nakushoje Isa shimwe mu byeyi Yes my boss Aho kureza Uteranira he Igihugu Muri ADP ADP igihugu Uruwacu Hano filime zibageraho se kugiye Oya Kuva wazishyira kuri website Nga Warandakariye Oya Agwandakariye Nari ndi guhiga imibereho mama. Mbivuge kuko abantu baboze filime zawe. Oya ni munkire wa. Kubanzira kuri hebo naga baturaje bari kuzibona. Ako nje mani. Kije nari cyereka nkubwirire ne. Inzara yari giye kuzanyica, sibyo? Eh yaraje araje. Sora filime zikaribwa na miliyoni nyiko. Bakazirebera ubuntu. Bakazirebera ubuntu yagira amafaranga ngira. Cyakora bigatunga aba DJ. Bikabatunga kabisa. Ako nje ugasanga ndinjiza udufaranga duke tutambesha iki. Ako nkize kuri website zirebwa nabo bake. Ariko bishyira 2700 ku kwezi byibura nanjye. Abasha kubaho no kubesha abantu banjye. Abo basaza ko barira ku. Bikumva. Bahinyuma. Umva rero saba bararamukase ntago na bakuntu bavuga ibaze nk'ubudukase bavuze nk'iki kuntu bavaho naha imbere ubu turacyajya imbere eto kwageza ariko ni muri imbere afite n'agasende w'imbere mu mare ponce n'isakagura vuba kwa mama mare ponce neza umva umva hari ariko niho hacu n'ubundi ri nabwo reka tubatangiye tube tureba wagwa nyine ibaze nk'ubu ngubukase Ariko mama reponse ukintu mukunda nabaguriye biryo bababara mu buzima ubu kwisha gasporo aho bukwisha abana gasporo kubura nta recuperation Dore w'imbere witwa bihayi noneho urayikubita amana aya makayingo We bihayi ya yahumisha bihayi ni hese nyanga twageze hari eh samwe ngo twageze buri kanya mana twisubize hano bamere mana nanire Yola mama mwiriwe neza Eh wawurishimye nakubonye. Yesa shimwe rero. Yego yego. Aseka neza ko. Aseka araseka koko nyakugira imana. Atuca kuba kwa
Ibiri. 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 Ibiri.
cyumweru buruko nasuye Philip. Umva amafaranga nari kuba mfite, nari kuba meze neza. Ako dore nka nyiri nzu ari giye abayansoya yambwira ati dore fa. Eh se buryo nta n'inzu gira. Ngira inzu zinyikuye. Isende watubeshye ngo niyo. Ngo akageretse. Ubatse akageretse. Na abantu barakubatse tugakodesha. Nabona kugeranya n'akaprate no vuga ngakawe niko keza. Urabe harutuno. Niko baba. Abashobora gupasura nimba ari byo koko. Apasura ahubwo nta kintu afite. Akuriya mwana. Kuri bimeze. Mwana yaranakavuniki. Bimeze mu imyaka rero kurongora tuzaba. Ushize mu gaciro rero mwana atari wakavuniki. Gute. Awuzi gutegura imbaraga bisaba. Kwigoma. Tiguruka. Yigo mwikize. Amaniga yo mu muji. Ne. Mana bakobwa bavunitse bigomwe musa. Tujye tububaha babakwiye n'ibintu. Tubabubahe tubakunde. Apuratire ni umusirikare kiri no mukundi yuzi. Ari imihanda ari mu bitaramo mana ari gutwika amakonseri yinjiza ibice. None nandakora biragenda bita umutima ukomeye nyine n'umuntu wadaje. Mundo murara aho bakagera. Iyo byasakuje urakomeza ugakora. Ya. Rero nago abantu mwe barabafite imitima ikomeye nta kibazo bakwiye kudutera kuko buraho abona ari uzaza akabakomeza bati siko nabonaga mwahangayitse mu mure arakabaza nibaje inyuma nabaza nti ariko basa no mu musanze ibintu ari prank ariko oya na muri cyo twikire muri famiye na muri cyo twikanga twikire ku bana prank za mu bintu byose ariko ni yaza umugore n'umwana se prank warayivumbuye zikwikora prank asitwe twazizanye se Ayayayayaya Araza hashya gahati Saya abantu bagira gahinda ko gonga umuntu Eh se motera gukanze koko Nago nagonga umuntu Oya moto waye gonga mane tukikomereza Si wazamu kutisha umuntu Kana ko raga twiko ni views Abasaza Nabo Aba ni gamani mbona barenze Azi umuntu ari ku murimo ubirira icyuya ubuzima bwe. Bara nubita imbaraga z'igihugu. Eh bara abantu baba barenze ariko. Ngo tuzarwubaka nani bare no barwubaka twese twubaka. Bari bafite n'ingorofari n'ibiti. Eh bavuye kurwubaka. Abari sawa cyane. Ah. Ana twitegeye guhangana na nyirinzi. Kwizi kwinzo kwa apfa yaranyica none. Nabonye. Ara hano ura mushoferi agenze gake nakurira nkabajyamo na mikono imihanda barahiye. Ara ko kuri ikamyo ari ku PF sese. Umukire yajya kugukubita ibiceri akabanza kwibaraguza. Maniga irene amafaranga n'uruhererekane. Uwo mukire nawe utinda kwishyura rye nawe afite ibibazo utabizi. Nawe harunde wa mwambu yo hejuru bari barafataye. Akajya kubaza ngo waririmbye iyi. Baryo yengo yitwa nde? Eh agiye ngo kwishura twebwe se. Eh. Akigira nkaho nyine atarabizi ibyo bintu. Tamiho tamiho no rusho. Mu bandangi yarambabaza. Mujya afite saro saro kise sha. Murangirwa na mushiki wa Savimbi. Eh. Umukire yarambabaje. Eh. Uri gushorwa n'umuntu mukajya mu biciro by'amafaranga bikanga. Kwetera amafaranga mfite cyase sinayagwa kubwa impamvu zanye nzayahundi. Kandi yantumye hanze ko ntwika, nta muntu utanze mu Rwanda ko ntwika. Buriya ugiye kuvuga umuntu wamamaza neza ibintu bikagera kuremba ndimo. Muri umwe wa mbere. Nono. Nkimugera imbere. Ari kurya kajya mbwira ngo harya ngo witwa ndiko ngo bakumbwiye ngo ukora ibintu byo kwamaza ariko sinanakumbwira ngo nakoresha abandagura undi badanje babahembwa make nyine mbaza aranzi yantumyeho harya ngo witwa ndiko se ngo ibintu ukora ko najyana nabira ngo harya ngo nibyo ngo bita ngo nuduki nyine ibyo ngibyo ingagari bivuga izi ngo ni uburyo bwiza bw'ubucuruzi bwo kugira ngo wumve katakuzi n'ibintu byatabiye agaciro uvuga ati reka mwake make ariko abibagiye ko ari kugusuzugura no gusuzugura akazi kawe kurusha wa mukiri uri bukubwira uti uwo muntu nyine uramubwira ati mama nari bireka mbengiye n'ubimenye uzampamagara kisokera ukagenda nta nubwo icyo gihe ubugikeri n'amafaranga ye
kubura amafaranga se twayatunze tukayabura cyase tunaburara tukabyimenyera rero twa rwa muntu kubwira ati mani nkundi bikorwa byawe ukora bigera ku nuko ndabizi ariko urampenze ndabizi ariko rikunca menshi ko nari mfite ya wankoreramo iki dupange nk'abantu ukumva basi ko mwubahanye tu abakiriza ibyo bintu barabikira umugore ibaze ko yambabaje nza kubona bankize muri awadahantu ngo mu bintu bazagwemba ngo umuntu watwaye abandi ngo harimo no kuzajya muri iyo salode kwa Fili bakajya bakogosha bakagukoreraho ubuntu icyo ushaka cyose tusibye n'ubuntu ahantu sinanahakandagira uramenyera umuntu wavunitse narababaye ngo usibye n'umuntu ahantu sinahakandagira keretse isore narayibonye ni esansi ya bibiri n'ikibiriti cya senga Mano wache kwa damu rutu kwa yeka benzi. Sera mungu jikundi ngurube gucha. Tujia kuri jingurube kada? Tujia kuri jingurube. Kutu ya maze siri ishuri chituri. Aliko damu ratu za radukopo. Damu radukopo. Radukopo. Damu radukopo. Tari ngurube kwa damu. Kuko. Nubwo amafaranga yashize ariko damuru ni niga yanjye aranze mu gatsata. Mu gatsata nta muntu utankupa mani inama niga. Hano hano na hano haba. Tujye kwa damuru mu madive badukopi nguru. Dusigara nyibi mu yandi. Swingingire. Bibiri rega mani bari bigishe buriye. Amafaranga ako amafaranga ni ubusa. Uzikashize. Miliyoni irashize. Muyamenya abari. Yende badukopere. Amafaranga ni ubusa. Ibintu reka tubirangirize hano rero mu madive urangire kwa Adamu mu madive n'ubundi mwari mwapanze kuza kunywera sika mwari mwami turanywera iki se shaka se tuyatangagujwe eze kadari kikuru wakibukoze wanjye ntabwo ari njye wayatanze eh mana ari amafaranga Turasindira ikigo. Adamu aradukopa kadasi. Nakubwiye ko mu madivi mu gatsata banze. Keza nuko mu gatsata ari mu rugo n'ubundi. Gatsata baradukopa. Baradutama. Anytime mani ibyo turafata icyo dushaka hano namwe. Yeye ikibazo the idea ntabwo ari uko nyingire nababwiraga. Idea ntabwo ari uko hari amafaranga. Mu byukuri ntaya hari. Twese turabizi. Ariko duke duhari mwana. Sureba wende uyu munsi mwari kunywa nyine mu kamera neza. Ariko ibi mwigomwe hari abandi bamere n'indi miryango igiye kurara imeze neza kubera wowe wenyine akantu ko kwigomwa turagasanga ariko reka nkwibutse ibuka ntu twahereye uri kumva ku bamere twaciyeho nibwire Kadafi niwe ubutabyo wese maze musobanurire ku ikipe y'abaniga tuguyeho karuruma bari baraburije bayoboye na aga murare kwagana biskwi oya nagari bihaye uri kumva abona abantu bose bari bagiye kurara batameze neza batariye man kandi wowe ugusinda se n'udasinda urapfa ikibazo hano kwa Adamu uzasinda nari bije uzasinda oya hano ndakwikopeshereza mu ranzanisha muri ana gukopare arangupa nkanishyura nyuma ya meza abiri humura Adamu ariko ikingenzi tuba tukwereka kwigomwa ugafasha abantu mu gasanga kiza urumuhitsinzi ni abantu wabara n'umuntu gukopa ari kuri asera kopkana ura mu mama mana ubonye nyinjira ko ura mu nyonga ndavuze ngo bame ngo henike nimwe zose nshaka se eh master de no mwana ariko bara abantu mano tugikokoye twimaze utwo dufite twose buse turabo dude inzu none urandi rudi ndabona hano umuntu umuci kada humura turaba imana irabigukurikira kuri rakada ariko mu nundi ngo umuntu ugise neza ariko uri kumva nge icyo mba numva ntagaruka kuvanga no basi ngo nakubeshya be sibyo nimba ubikoze uri umustari wemeye ukavuga ati kanego mwe ne gusinda uzi kurumva hagira abantu byibuza barara bameze neza basi tuba dutanze urugero ni urugero manyira ngo utange none undi muntu ugukunda nawe abikoze akavuga ati ngiye kunywa ibihumbi nange ngo bete gato nkubwire nange ujye ubona ari amabiri hari abishyura muri babo bari bukomeye umuntu mwana enisigura amafaranga yavugisha ukuri igura desa tuyinywera desa mu tubari desa uzivunje minoti za bibiri uvunje minoti za bibiri ugaheranya mbego go kuvuga ati buri munyonzi kibiri bitakunze mukubite kibiri sibyo mane barabafite itegeko ry'Imana kunda mugenzo we nkuko yikunda banzo yikunda kugahena isuka mwe
Ну, ну, мало кого, вы как бас, я говорю, могу сагора, говорю, бар. Мы все на уичи. Нам мы знаем, говорю, рекани мы тут раку бирек. Сибио, арико уигом, то мы мусме онин. Мы кабай сира. А кузи кабира нам бивони. Мы мусме гус. Не в тяга хунда кого рабура бас, арико ндава нирец. А бурабас, вура руку, ну арико фашама ва, ну. Мириани маган, аби. Ну культура тири митун, говори команду Афа Шава, ну бро. Я не буду читать на тангати. Гона тангати. Замарирай. Я реагу, мы закава за каньюм рок. Хари чиба зорило вас убиже, о муну итко Брюс мелодия куба жиже, ваги субиж. На удиегу таму мунум, моба хитинз. Ушак, мобази чиба зушак. Урабаза нде, урамубаза чи. Йо, акуабаза чито. Иначе я Америка мену мубаза. Чита маджики. Жонди на моня постинга фуганго. Ари серии енда кури нанго. Нго на мугабо куисиу ишем мне уватсу фито мугори. Не би взано мне интервью. Не би взано мне интервью. Ии. Се чита, харахубди аби хури ени на мана куджири буди бучу джаму мореенде енду канга куюмва, кабури курогерита, чангва. Ваза до сувану речь о чем? За до сувиз. А где мы жили нам? А раиза за мамугир. И я не вату у меня мамугири. Я кумугири нам, а не кешару мореньди дифте махируго. Я кумне на сабе фони ребити муматку. Но не зиги морва гона мука буишим не мургуанд. Не сам мугири нам, а чанго арамушут, арамушукак. Ни гисуизо або на чизинги, кукуба си гавган го намагаво ишим не мургуан. Нугот ко аменио, ни бара мушу кага, чанра му гизуку. Кара да ту гизуку. Адаму читана ампат.